Quando io potete cerere, o molcura me ne ca, d'amore ni basa, quando io va cura, in fura sabe, zo se sarà fuie, a voa si caragne, guarareva na in te, umera in gira, un'alma di muca. Tabanati, quando io gutekereje umutwe urameneka. Rutabana ahuri hose, inshuti, abavandimwe, babarabo, mu muryango wawe, cyangwa umuryango mugari, turagukumbuye, turagukunda, turagutekereza, kandi twizera ko tuzakubona, sinzi igihe, Imana niyibizi. Ariko ndagira ngo nkubwire ko tukuzirikana. Shoti bakunzi baraditeme ari abadukurikiye muri aka kanya n'abazadukurikira ikindi gihe twatinze ku masaha twagombaga gutangiriraho iki kiganiro ndagira ngo mbanze mbisegureho mbasaba imbabazi ngo umuntu arategura ariko Imana nayo ibifite ibyayipanga ubwo rero twatinze mutubabarire ariko twizera ko muhora mutubabarira amakosa ariyo yose twakora kuko muradukunda kandi natwe turabakunda. Reka rero mbasuhuze cyane mbabwire ko dufite ikiganiro cy'umwihariko, ikiganiro ese nakita iki, nakita ngo ni ikiganiro kidasanzwe. Reka mbashime rero mbabwire ko kubona mukomeza kutuba hafi, kuduha ibitekerezo no kudukurikira ko mukunda ibiganiro bica kuri Raditeme, cyane cyane noneho n'ikiganiro cy'ubumuntu mu bantu cy'uyu munsi aricyo turi kumwe. Ni Tata Gwiza nk'uko bisanzwe muri kumwe kuri uyu munsi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kane 2023. Bahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero dufite nk'uko ari ikiganiro kidasanzwe, dufite n'abatumirwa badasanzwe, ifi binini gusa. Reka mbakire mbere ko dukomeza ikiganiro cyacu. Dufite umuvandimwe wa mbere witwa, baravuga ngo abadamu mbere ngo baduhaye ijambo ra sarya rinde wundi wari waritwatse Aria, reka kwakire Ariane mukunde nte subwa mbere uje kuri radio Iteme, turahorana turabana kenshi. Ariane rero reka nkwakire, kandi mbere yuko ufata ijambo ndagira ngo mbwire abadukurikiye ndetse n'abo turi kumwe muri uyu munsi ntabwo bari babizi, mbabwire kugira ngo ntekereze gukora iki kiganiro.
iki gitekerezo cyavuye kuri Ariane. Ariane yabicishije ku muntu tubana mu runana nyarwanda ruharanira impinduka ARC, nawe icyo gitekerezo akingezaho. Ati hari umuvandimwe usa naho yibagiranye tutajya tuvuga, ese hari ukuntu twamutabariza? Ariane, ubwo n'ubumuntu nk'uko iki kiganiro cyitwa ubumuntu mu bantu, ndagira ngo mbigushimire, ikaze kuri Radite. Urakoze Tabita, kandi ndashimira n'abitabiriye iki kiganiro, ndanabasuhuje nkabasuhuza nabo turi kumwe. Urakoze. Urakoze cyane Ariane. Turi kumwe kandi n'undi muvandimwe, Jason Muhayimana, nawe ntabwo ari mushya kuri Raditeme, turahorana, turabana mu biganiro byinshi bitandukanye, nawe ndagira ngo mwashyire muri uyu munsi muri iki kiganiro kidasanzwe. Jason Muhayimana. Murakoze cyane Tabita kunyakira, murakoze kongera kuntumira kuri Radio Iteme. Ndasuhuza abadukurikira n'abazadukurikira, nizera ko ikiganiro kiza kuba kiza. Murakoze. Murakoze cyane Jazo. Hari n'undi muvandimwe rero, ariko sinzi niba turi bumubone uyu munsi, ariko ndakeka ko ashobora kuba ari mu rugendo, ariko turi kumwe. Reka tumushimire ko turi kumwe. Ni ubwa mbere tugiye kubana kuri Raditeme, akaba ari umuvandimwe witwa Kabarisa Pacific. Kabarisa, sinzi niba unyumva. Yego, ndakumva neza. Nkuko bivuze, ndi mu nzira, sindi bushyireho video, ariko ndaza kuyishyiraho wenda mu minota iza kuza iri imbere. Yego, ndagira rero ngo ngushimire. Nkuko bivuze, n'ubwa mbere nje kuri radio yanyu, ariko ndayikurikira cyane, ahubwo bigatuma ntekereza ko tuziranye kandi tutarabonana. Ndashimira rero ibiganiro byiza mukora, by'umwihariko ndabashimira ko uyu munsi tuza kuvuga kuri Mushayidi, muvandimwe wacu, inshuti yacu, tukongera tukamuvuga kandi tukamutabariza. Murakoze rero, ndizera ko tugira ikiganiro cyiza. Murakoze cyane Kabarisa Pacific, karibu cyane kuri Radio Iteme, cyane cyane mu kiganiro cy'umuntu mu bantu. Murakoze. Hari undi muvandimwe rero, ntabwo araza ariko araza mu kanya, Akayezu Valente. Ubwo naza nawe turamubereka, nawe turaba turi kumwe muri iki kiganiro. Louis Rugambage. Louis, uzi ko twaherukanaga mu kiganiro bya bifufumange byadututse, urabyibuka? Si ko twaherukanaga kuri Raditeme, ikiganiro twakoze. Yeah, ndakibuka. Tuvuga abavandimwe mwafatanyije muri association ARG, hanyuma Kagame yabise ibifufumange, bariya baza bakadutukana bariya bose. Bya bifufumange biraza biradutuka, ariko twaratabaje, twamaganye ubwicanyi FPR ikomeza gukorera Abanyarwanda. Twamaganye nubwo baje bakifata ku gahanga, abo bantu murabavugira iki, si abantu banyu, bla bla bla. Louis, nongeye kukwakira mu kiganiro cy'uyu munsi cyo gutabariza undi muvandimwe, Pacifique amukomojeho, turamuvuga mu kanya. Reka mwakire nawe. Urakoze Tabita. Reka mbanze gukosore, kuko nyuma y'icyo kiganiro cy'abavandimwe bo muri ARG bishwe, twongeye guhurira mu kindi cya Kizito. Ndumva aricyo cyahise nyuma. Nituhurira nyine mu biganiro byo kutabariza abacu, n'icyo ariko ni ngombwa, birababaje ariko ni ngombwa, n'umurimo ugomba gukorwa uko byamera kose. Ndagira ngo ngushimire rero ko wongeye kuntumira muri iki kiganiro cy'umuvandimwe Deo Mushayidi. Ni ishema n'icyubahiro bikomeye kumva nza kuvuga ku muntu nka Mushayidi, kuko ni umuntu w'urwego rwo hejuru, ni umupioniye. Byinshi tubona bikorwa ubu ngubu mu kurwanya ikibi, mu gushaka umubano mu bantu,
Mushaidi niwe wafunguye amahira. Ndagirango ngushimire rero, nshimire abo turi kumwe mu kiganiro hano. Nanasuhuze n'abadukurikiye bose kuri ikoranabuhanga. Nakoze cyane Rwirugambage. Ubwo rero ntabwo dutinda, twatinze bihagije, ndabona abakunzi bacu bamwe bariho bifata ku gahangati gukererwa iminota 40. Ndagira ngo bavandimwe babwire ko atari ubushake bwacu, ntabwo ari byo gukererwa iminota niyo yaba ari 5. Ntabwo biba ari byo, ariko iyo atari byaguturutseho atari ubushake bwawe, nizere ko umuntu mumubabarira. Dewo Mushaidi. Dewo Mushaidi ni umuvandimwe, ni inshuti. Jyewe personnellement ntabwo namumenye, ariko abo turi kumwe uyu munsi nizera ko hafi ya mwese, niba atari mwese, mwaba mwaramumenye, ndetse bamwe muri mwebwe mwabanye nawe. Niyo mpamvu nabifashishije kugira ngo muze mumuvuge. Ese Dewo Mushaidi ni muntu ki? Ese Dewo Mushaidi yahunze ate? Ese ko tuzi ko uyu munsi tutakiri kumwe muri ubwo buhunzi yari yarajemo, yasubiye aho yahunze ate? Ese ubu abaye wate? Nibindi bijyanye na Dewo Mushaidi ni muri iki kiganiro. Reka tubanze tumenye Dewo Mushaidi ni muntu ki, kugira ngo abantu bashobore no kumenya uwo muntu tugiye kuvuga. Nkanjye simuzi, sinigeze mumenya. Namumenye ari uko ari muri prison. Ndagira ngo nsabe Ariane Nziko wigeze kumukoraho inyandiko kuri Facebook uramuvuga. None reka nguhe ijambo Ariane Mukunde. Dewo Mushaidi ni muntu ki? Ijambo ni ryawe. Urakoze Tabita kumpaye aya mahirwe yo kuvuga uwo ari we Dewo Mushaidi. Ariko nanjye nagira ngo nkubwire ko nanjye ndi mu bantu batamuzi, ntabwo mubona, ntabwo natangiye no kumenya ibintu yagiye yandika inyuma hashize nk'imyaka nk'itatu cyangwa ine. Bo naramwumvaga mbere, ariko ntabwo yari umunyapolitiki, ntabwo nari kurikiraga politike cyane. Hanyuma nyuma yaho naje kuba interese n'ibintu yanditse, nsanga Dewo Mushaidi yari umuntu udasanzwe. Yewe nta nubwo ntinya no kumwita Mandela w'u Rwanda, byatumye nshaka kumumenya. Donc hanyuma njya kumukora, njya gushakisha uwo yari we. Donc Dewo Mushaidi yari umuntu ki? Ni muntu ki cyariho? Dewo Mushaidi yavukiye ahari Kibungo kera, ubungubu mu murenge wa Sake mu kagari ka Rukoma mu 1961. Ise umubyara yitwaga Gakwaya Papiani, ariko yaje kwicwa mu mvururu zakurikiye revolisiyo ya 59. Donko ise bamwica mu 1961, umwaka Mushaidi yavutsemo, ariko ise bamwica nyina amutwite, bivuga ko Mushaidi ntabwo yigeze amenya se. Mama we yitwaga Tukagira Maria Teresa, nawe yaje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, yicanwa na bashiki be babiri. Mushaidi rero asigara wenyine mu muryango we, nabwo yaje gukira kubera ko yabaga yari yaragiye mu mahanga. Mushaidi yize amashuri yisumbuye, yize amashuri abanza iwabo Bisake, hanyuma yisumbuye ayiga Nyamasheke. Aho nanjye niwe nize mu ishuri ry'abakobwa, ndashimishije ko yize i Nyamasheke. Hanyuma aza kwinjira mu bafurere b'abajesuite bari bafite iryo shuri. Nyuma yaho yaje kwigisha ku Nyundo, ubundi ajya kwigisha muri Kivu y'Amajyepfo, yari Kongo ubungubu, ariko icyo gihe yari ex-Zaire. Hanyuma ajya no kwigisha i Burundi. Avuye i Burundi niho yoherejwe gukomeza amasomo ye ya teoloji na filozofi i Fribourg mu Suisse,
muri baba frere baba jesuiti yabagamo muri 1992 donc FPR yarateye muri 1990 yaje kwiyumvamo ko yakora politike ngo afatanye n'abandi kuzana demokrasi no kurwanya akarengane nironda koko ironda karere ryabaga mu Rwanda muri donc ko yari umufrere cyo cyo yandikiye Supérieur wabo asezera mu magambo muri iyo barwa yanditsemo araho yavuze ngo umutima wanjye unyemerera kuvanga ubuzima bw'uwihaye Imana n'ibikorwa bya politike uko byamera kose ndiyumvamo ibitekerezo bya politike nkaba nanatangira kubiharanira sinyobewe ko umuryango w'abihaye Imana udashobora kwemera ibyo bisemo kugenda ariko umurongo wanjye wa politike uzahora ushimira kunyigisho nziza z'uyu muryango w'abayejesuite nabagamo kandi nyigisho zabo nzaziharanira ubuzima bwanjye bwose mushayiti ntabwo yigeze ahabwa igisubizo n'abakuru b'uwo muryango ariko yavuyemo yinjira mu muryango wa FPR Inkotanyi aho mu Swisi aza no kubera kuhagararira mu Swisi FPR imaze gufata ubutegetsi yaje mu Rwanda akora mu bunyamabanga bwa FPR muri ibyo bihe yagiye kwivuka iwabo aho yari yaravukiye ajyana n'abasirikare agiye kuhareba ageze asanga abantu bamwiciye iwabo bafite ubwoba cyane bamubonye bariruka noneho abasirikare bashaka kubarasa Mushayida yababwira ati mubihoreje arabayigera arababwira ati se ko nza mbasanga mu kampunga bane muri abo ngabo baraza baramwegera noneho Mushayidi areba iwabo areba ukuntu habaye ibihuru arababwira ati icyakora muhinga ibi bihuru kuko impyisi zabariramo arabihorera arigendera abasirikare kugira icyo babatwara Mushayidi yavuze ko yinjiye muri politiki kuko yari agiye kurwanya karengane agiye kurwanya ironda koko n'ironda karere ashaka nuko mu Rwanda haba demokarasi abantu bose bakamererwa neza mu gihugu cyabo FPR imaze guta indangagaciro z'icyo yari yararwanye Mushayidi ari mu bantu ba mbere bavuye muri FPR ako kanya kuko ntabwo byari biruhije n'icyo yinjiye muri FPR kandi mwibuke ko yavuze ati abwira abajesuite indangagaciro mwampaye nakuye hano izo nzaharanira no muri politiki abonye umuryango yari yagiyemo awemera utabikoze ahita avamo ako kanya icyo gihe yabaye umunyamakuru hari abandi baza kubivugaho babanye nawe hanyuma aza guhunga kuko nta mutekano yari agifite mu Rwanda ageze hanze yifatanya n'abandi bashakaga gukuraho n'akarengane na kuko bari bararwanyije agenda ajya mu gerageza kwiyunga n'abantu benshi ariko nyuma yaho aza gushinga quartier yayise PDP Imanzi hari abantu babanye nawe baza kumutubwira ko hanyuma nyuma yaho aza kuza mu Rwanda aja kuza mu karere ashaka ukuntu yahise mu Rwanda nabwo baza kumufata ubonabwo hari abandi baza kumutubwira Don Mushayidi yari yarasigaye wenyine kuko nabivuze icwa ryo n'akari ry'abatutsi bakumutse yari hanze ariko yagiye yaragize amahirwe yo gushaka aranashibuka byari abana babiri n'umugore we nabo bari hanze ntabwo baba mu Rwanda voilà donc hagataho icyo nababwira kugira ngo ntangize umwirondoro wa Mushayidi sivuga byinshi cyane kuko abandi baraza kumuvuga ba munsi babanye nawe umutubwira uwo ari we nanjye mfite amatsiko yo kumumenya nkurikije abantu babanye nawe aho muri prizari nahoze nganira n'umuntu umuzi ujya umenya amakuru ye arambwira ati no muri prison na n'ubu aracyabana n'abantu neza afite umutima mwiza afite uwo mutima kuko umuntu w'umudemokrate hari abapolisi baba bari muri prison nawe baba arabakunda ntabwo ari ukuvuga ngo ajye abwira nk'aba abo bafunganye nawe baba barakariye
akababwira ati se abanga uyu mupolisi kurinze uramusiza uramuziza iki ko ari ku kazi ke kandi ko atari ubutegetsi ari ku kazi ke ntago donc ndumva wa mu butegetsi uyu nguyu uramurenganya n'umuntu gendibuka ahari urubuga nari ndiho kera noneho ni naho ndumva numvise mu cyayiti bwa mbere noneho ba bamusiza ko yari yagize yari yagiye gukora commemoration ya le 6 avril hanyuma gacya akajya gukora commemoration ya le 7 avril noneho akubwira ko ni umuntu wabo kuti mwanyaje asobanurira abantu arababwira ati se uyu mwana wabyara imana ko yapfushije se ise ibyaba yarakoze byose ko nange napfushije data ari giye n'umwana wa habyara imana ababishe abatwiciye ababyeyi babajije uko wenda baba bumva ko bakoze ibintu bibi cyangwa batabemera ariko giye na giye n'umwana wa habyara imana turi on est des victimes kandi nimba dushaka urwanda rusima urwanda tagira amacha kubiri ni gewe n'uyu mwana ukuntu twakwicara tukaganira twakumva ko igihugu ni cyacu twese ntabwo ari cyumwe twese turababaye kugira ngo u Rwanda rukire nuko twakwegera ntabwo cyo gihe urumva navuga ko Mushayidi yari en avance sur son époque ntabwo abantu babyumvaga hari nyuma ya katolika tubabuze abantu bake babaye babaye cyane kubyo abantu bamwumvise ni bake cyane n'uyu munsi ngo abantu bumva Mushayidi icyo arwanira ni abantu bake ntabwo nta n'umwe ubonamo kubera ko ubwiyunge ashaka ntabwo abanyarwanda benshi barabugeraho abenshi turagerageza baranagerageza ariko benshi ntabwo barabigeraho ni muri urwo rwego donc hano mufunze burundu abantu baraza kutubwira impamvu yafunzwe burundu kurikije ibyaha yakoze bavuga ko yakoze kuko n'ibitekerezo byatangaganye nako yaburanye avuga ati ibitekerezo byanjye hagati aho nk'abandi bose yasabye imbabazi ariko barazimimye baziha abandi bose ariko we barazimimye barwaye ntabwo bayisubiza bazi n'ibijyana kuri Perezida wa Repubulika nimba namugeraho ntabwo ayisubiza nabo zi n'igihumbi ikiganiro ejo bundi cyanyuze kuri radiyo Iteme cyari kirimo Maitre Caes na Ingabire Victoire noneho Ingabire Victoire avuga ati igihe twandikaga ngo na Kizito dusohoke n'abandi ati nanjye nari nzi ko Mushayidi ari busohoke nari nzi ko aravuga ati kugeza na n'ubu ugereranyije ibyaha twese badushinja ni nabyo bashinja Mushayidi nabyo bamushinje tunanarebye n'ibyo badushinja cyane twebwe hari n'ibindi bongeraho be bana bemushinjuye birimo nk'ingengabitekerezo ya jenoside agatoremuweho aravuga ati twebwe baducira imyaka mikeya ati we bamucira urundu ati noneho twe tunasabye imbabazi barasiduha we asabye imbabazi barasimuha aravuga ati nanjye ntabwo numva iyo mpamvu kugira ngo ndekere aha mbarire abandi ubwo baratubwira Mushayidi uwo ari we ariko ni umuntu tugomba kuzirikana murakoze murakoze cyane Ariane abatari bazi Mushayidi byibura turamumenye nanjye ndimo uwo ari we urakoze cyane reka mbere ko dukomeza tubanze twakire umuvandimwe nababwiye tuba turi kumwe Valentia Caes reka mahakanya nawe asuhuza abandi tugira amahirwe ko turi kumwe navuze ngo ndi kumwe n'ibifi binini uyu munsi izo ariko ntibeshye hano mudukurikiye mubona ko mfite resometre ya Caes turakwakiriye kuri radio Iteme abatakuzi ndagira ngo mbabwire ko usanzwe ukora ibiganiro kuri radio Iteme mu kiganiro cyitwa urwatubyaye kiba ku wa mbere cyangwa ku wa gatatu w'icyumweru ukorana n'umuvandimwe witwa Aniseti Karege
reka tukwakire nanone rero kuko ntabwo uri umushyitsi kuri Raditema. Ndabona uri kuri mute. Okay. Murakoze kumpa ikaze hano. Nishimiye ko duhura. Ruhinda muramukije, Jason ndamuramukije, bya bigori biryoshye sindabyibagirwa. Ariane ndamuramukije, Tabita n'abakurikiye bose, ndibwira harimo n'abagenzi bacu andi turi kumwe, Pacific ndabona turi kumwe n'abadukurikiye bose. Ndabasuhuje, ari akazi nabampaye ubwo nemeye kugafata ka metre, ariko buriya nikundira kuba agafi gato ntacyo bintu murakoze cyane. Ni byiza kwicisha bugufi, reka tukugira agafi gato. Murakoze cyane. Akayezu, nizere ko wumvise ibyo Ariane yatubwiye. Amaze kutubwira umwirondoro w'umuvandimwe turi kuvuga, Deo Mushahidi. Ubwo rero reka dukomeze kuri Deo Mushahidi. Yaje guhunga ajya hanze, ahunga igihugu cy'u Rwanda, hakaba hari umuvandimwe nzi babanaga, ndetse bashobora kuba barahungiye igihe kimwe. Muri iki kiganiro bavandimwe turi kumwe, reka nongere mbibutse, sinzi mbonye Ariane avuze ngo tuze kugukosora mbere ko nkomeza. We hari Rubi yaramaze kumbwira ko navuze ko Mushahidi yari mu ba Jesuite, ntabwo ari abafrere b'aba Jesuite, n'abafrere b'aba Josephite. Josephite. Josephite ntabwo ari aba Jesuite. Ok. Ariko je pense ko bose ari abafrere, donc indangagaciro ziba ari zimwe. Ariko aha ngaha turi kuganira, turi no kungurana ibitekerezo. Niyo umuntu yakora yakwibeshya mu kintu, undi yahita amubwira akamukosora. Ntabwo ari ngombwa ko yagombaga gutegereza ngo akwandikire, yashoboraga kuguca mu ijambo akakubwira ati aha ngaha uribeshye. Rwose twungurane ibitekerezo kuko hari ahantu umuntu wese yakwibeshya. Voilà. Donc ndagira ngo mbabwire ngo uri bufata ijambo wese unda kumva hari aho yibeshye cyangwa hari icyo yakwifuza kongeraho, ntitugire ntitube limited, ntitwifate. Bo, reka dukomeze rero. Shazo Muhayimana, niba nibeshye unkosore. Nizera cyangwa se ndatekereza ko Mushahidi mwaba mwarabanye mu Rwanda, ndetse mwaranakoranaga mu mwuga w'ubu itangazamakuru, mwarahunganye, mwarabanye mu buhunzi. None ndagira ngo nkubaze, utubwire icyo yakoraga mu Rwanda, niba ari icyo nari mvuze cyangwa niba nibeshye, icyatumye ahunga, ubuzima mu buhungiro bwabaye ubuhe kugeza igihe ahavuye. Murakoze cyane. Jason Muhayimana, ijambo ni ryawe. Urakoze Tabita, ntabwo wibeshye. Nibyo, ndi mu bantu bazi Mushahidi kuko twarakoranye mu itangazamakuru mu Rwanda, ndetse turanahungana, twaje mu ndege imwe kugera hano mu Bubiligi aho twahungiye. Byinshi rero Clarisse yabivuze. Nibyo Mushahidi nyuma y'intambara ya 1994 yaje ava mu Busuwisi, kuko mu Busuwisi niho yabaga ahagarariye umuryango FPR. Intambara imaze kurangira rero yaratashye nk'abandi. Ageze mu Rwanda, nabyo Clarisse yabivuze, yakoze muri sekretariya generali ya FPR. Icyo gihe sekretariya generali yari ikuriwe na Murigande. Murigande rero niwe bakoranaga. Muri icyo gihe hari ibibazo byinshi mu Rwanda, hari impunzi zari zirimo zitahuka ziva
ziva mu bihugu hanze ababaga Burundi ababaga mu Uganda ababaga muri Congo Tanzania ndetse no kuri na za Buraya hose barimo batahuka bose bagomba gutuzwa hari ibibazo by'ubwicanyi mu gihugu abantu barigiswa ubwicanyi burenze kamere hari ibibazo by'abanyarwanda bari mu nkambi hirya no hino cyane cyane ababahutu nabo bari batari borohewe bicwa n'inzara ibyo bibazo rero byose byanyuraga muri Secretariat General ya FPR nko imbere ya Mushahidi na muri Gande ariko Mushahidi ngo akabona ibyo bibazo batabishakira umuti none baza gutinyuka baza muri Uganda ariko se ibibazo byose bitugeraho ko mbona nta bushake bwo kubishakira umuti ati ni ibiki ngo muri Uganda yaramushubije ati ibyo ntibikureba amushubije atyo Mushahidi ati niba se bitandeba ubu ndacyakora icya yahise ademisiyona amaze kudemisiyona yakoze muri proje y'abasuisi igihe runaka ariko iyo proje iza kurangiza igihe amaze kurangiza igihe yinjira nibwo yinjiye mu itangazamakuru akorana n'umuntu witwaga Mpayimaneri wari ufite ikinyamakuru cyitwa L'Air de Liberté yakora nyuma Mushahidi aza gutorerwa guhagararira itangazamakuru mu Rwanda aba president wa Maison de la Presse Press House menyari hari muri 97 nihuse rero mu 2000 cyangwa mu iherezo rya 99 muri 99 mu iherezo ryabo Kagame yashatse gufata ubutegetsi icyo gihe Perezida Bizimungu niwe wari Perezida ashaka kumukuraho ngo afate ubutegetsi abe Perezida ariko anyuma asaba abadepite gushakira ibyaha Bizimungu kugira ngo Bizimungu ademisiyone. Bizimungu yarababwiye ati ntabwo nanze kudemisiyona ariko niba bashaka kunsimbura biranyura birakorwa mu mategeko yemewe mu Rwanda ati itegeko nshinga ryacu hari ukuntu biteganya uko Perezida asimburwa ati Perezida asimburwa binyuze mu matora cyangwa iyo amatora hari impamvu amatora adakozwe ati Perezida asimburwa na n'umukuru wi n'uhagarariye inteko ishinga amategeko ati ubwo rero niba nsimbuwe ndasimburwa na Sebarenzi kuko Sebarenzi niwe wari perezida w'inteko ishinga amategeko Kagame ubwo yahise avuga ati yahise asaba abadepite ati Sebarenzi nawe nimumushakire ibyaha ati ndetse we mumushakire ibyaha bikomeye ku buryo ahita afunga bataramufunga Sebarenzi yashoboye guhunga ahungishwa n'abantu barimo Ben Rutabana na Bertin harya irindi yitwaga Murera Murera Bertin nuko baranafungwa Ben Rutabana na Murera barabifungirwa muri icyo gihe rero
muri icyo gihe kubera uwo mwuka mubi wari uhari mu gihugu hari umwuka mubi rwose mushahidi yarampamagaye icyo gihe ryewe nari umuhuru nari mfite ikinyamakuru nayoboraga kitwa imboni yarampamagaye ati ndagushaka hamagarana n'undi munyamakuru witwa Nkubito Jean-Claude ati ndabashaka ni ati ndagira ngo munsange aho nkorera tuganire tugezeyo aratubwira ati hari ibibazo biremereye muri iki gihugu ati nagira ngo tubiganireho turebe n'icyo twakora twabiganiriyeho kuko hanyuma turangiza tuvuga ko twiyemeza kubyandikaho tukereka abanyarwanda ibibazo bihari tunasaba ko tunerekana uko byakemuka uko babikemura ikinyamakuru cyasohotse mu kwa kabiri mu 2000 kimaze gusohoka Asiyeri Kabera yarantelefoni Asiyeri Kabera bari bataramwica icyo gihe Asiyeri Kabera yari umujyanama wa Perezida Bizimungu arantelefona arambwira ati Jazo ati wamenye ko Jacques Nziza yantelefonye akansaba kunyomoza ibyo mwanditse muri journal imboni Jacques Nziza icyo gihe yari umukuru wa DMI ndamubaza ntese ntiwabyemeye arambwira ati ntabwo nabyemeye nababwiye ngo niba badafite nomero yawe bambwire nyibahe ntibyatinze ku itariki ya gatanu z'ukwa gatatu muri uwo mwaka wa 2000 baramwishe bishe Kabera Sieri hanyuma bamaze kumwica natwe twamenye yuko ari twebwe tuza kumukurikira tuhitamo guhunga turahahunga duhungira hano mu Bubiligi tuhageze ntabwo mbitindaho twakiriwe na no kwa Sinapoli babaga mu mujyi witwa Namir cyakora icyo nababwira mumbaje muti mushahidia yakoze ibiki ageze ino yewe tugeze ino namwitaga kataryamo mushahidi ni umuntu nawe yajyaga binyibwirira nigeze kumubwira nti tugeze hano kuko twahageze ubanza ko ari ku cyumweru kuwa mbere twaramubuze yagiye mushahidi yabyukaga ijoro akagaruka ijoro ku buryo Adeline wari waratwakiriye twari batatu yewe nyine mushahidi na Jean-Claude Nkubito yigeze kuvuga kuko atamubonaga kuko batamubonaga aravuga ati nigo ati ko naherutse nakira abanyamakuru batatu nkaba mbona babiri umwe yagiye yagendaga ijoro akagaruka ijoro nuko mushahidi rero abandi baraza kubivuga ariko yagiye mu bintu byo by'amashyaka nyine hari abantu bari muri opozisiyo barimo Dr. Ndahimana si Kabarisa barimo Dr. Ndahimana icyo gihe bashyizeho bwa mbere bafunze bashyizeho ishyaka ryitwa Inyabutatu Nyarwanda biza kuba igihango nyuma Kabarisa na Kayeza hari baraza kubivugaho nuko rimwe nigeze kubaza mushahidi ni niko mushahidi
umunaniro twavanye mu Rwanda ko bamwe wanze kutuvamo wowe nkaba mbona utarigeze uruhuka ni urumva umezo arambwira ati ati rero shaho ati jewe nkubwire ati yo ndi mu kintu ndwanira ikintu kikaba kitaragerwaho ati singe duhu ama ina anekdote ati nkiri mu Buswisi nigeze guhura n'umwana w'inshuti yanjye wari wara ati wari warambuze kubera akazi nakoraga ko akazi ka ko guhagararira umuryango wa FPL mu Buswisi ati kara akazi katoroshye ati abantu barambuze mpora ngenda mpora mu ndege no muri train ati nuko muye n'uwo mwana ati arambwiye ngiye kugenda aravuga ati no ati tugomba kwicara nkagira ibyo mubasa ati turagenda twicara ahantu tunywa kafe atarambaza ati nikuye mbwira warabuze none abantu barambwiye ngo uri urwanira u Rwanda ati uri mu bintu byo kurwanira igihugu cy'u Rwanda ati jyewe u Rwanda igihugu cy'u Rwanda sinakizi atushobora kunyereka igihugu cy'u Rwanda kuri kandi ngo mujahidi yarakimweretse umwana ati nikose aka kantu katangana n'agatsina k'imbaragasa mumbabarire ako kanyagwa k'agatsina k'imbaragasa sinkavuga mu izina ati aka kantu katangana n'agatsina k'imbaragasa niko katumye ubura ku buryo ntabwo kikubona n'imbaragasa igirira agatsina rero icyo nababwira mushayidi n'umuntu abamumenye bamuzi ko umukozi n'umuntu w'umukozi ugira umwete cyakora icyarusha abandi umuntu ashatse kumuvuga mu ijambo rimwe akongeraho no kuba integre inyangamugayo tabita iki kiganiro ukoresha cy'ubumuntu nitugira Imana mushahidi akava muri iriya prizo ari muzima uzamubonamo ubumuntu bukomeye cyane ni inyangamugayo ni integre tubishyize mu Gifaransa nibyo reka no kubatindira ibindi abandi baraza kunyunganira murakoze wa murakoze cyane Jazo ese akabazo gato muri icyo kinyamakuru cyangwa se icyo kinyamakuru imboni niko wavuze mwakoragamo wakoranagamo donc mwari kumwe na mushahidi cyangwa nawe yarafite iki mushahidi uretse ko mu guhunga twanditse ibyo bibazo twabinyujije muri journal imboni nari impagarariye ari kubundi mushahidi principal mayandikaga mu kinyamakuru icyo cya kitwa l'air de liberté niho yatangaga niho yakoraga ubundi ariko kubere ko yaranahagarariye itangazamakuru mu Rwanda yari president de la maison de la presse n'abandi banyamakuru benshi baramwifashishaga yatangaga ibiganiro hirya no hino ariko icyo gihe imboni yatumye duhunga ibyo bitekerezo izo nkuru twazisuhuye muri journal imboni iyo ngiyo nari mpagarariye voilà okay murakoze cyane turamwumvise ageze mu ngiro yaryamaga yabyukaga igicuku abamucumbikiye bibaza niba bakimufite ubwo murimo muramwumva bwa ubutwari mushahidi afite ntabwo navuga ngo yari afite
afite kabari nayo mpamvu ntekereza ko FPL turaza kubigeraho reka mbyihorere turakomeje rero hari umuvandimwe wundi turi kumwe Kabarisa Pacific Kabarisa nzi neza ko mwaje gushinga ishyaka cyangwa mushahidi yashinze ishyaka kandi ntekereza ko mwari muri kumwe shobora kuba nibeshya yenda wajemo nyuma cyangwa mwaratangiranye simbizi icyo nifuza kukubaza ntekereza ko nabandi banyarwanda bakwifuza kumenya ese tubwire mushahidi yashinze ishyaka te byaje bite uko yashinze iryo shyaka utubwire n'ubuzima yabayeho donc amaze gushinga ishyaka utubwire ubuzima bwo muri icyo gihe yashinze ishyaka hanyuma ndagira ngo nakubaze niba mwari kumwe mu ishyaka cyangwa se donc mwakoranye mu gihe mwari muri iryo shyaka PDP Imanzi nibaza ntashidikanya ko mwaba munazi uko amerewe muri aka kanya muri prison ubwo rero nkaba nakwifuza kubwira ijambo Kabarisa n'undi wagira icyo akunganira nyaboneka mwamunganira ariko reka tumuhe ijambo atubwire ibyo bintu uko ari bibiri murakoze cyane Kabarisa ijambo ni ryawe urakoze cyane Tabita kumpa ijambo sinzi niba munyumva neza Allo? Turakumva Kabarisa nizere ko n'abandi bakumva yego turamwumva Ariane yabikomojeho bavuze ko mushahidi yatangiye politike turi mu Busuwisi ubwo FPL yamusabaga kuyihagararira mushahidi rero yari umuntu uharanira n'umuntu reka no twakuvuga mu bitagiye nubwo kubera ko hashize imyaka myinshi tutari kumwe hari igihe umuntu atekereza ko atazongera kumubona ariko tumuvuge nkaho turi kumwe mushahidi yari umuntu ushaka u Rwanda ruhuriwemo n'abanyarwanda bose kandi muziko nyine za ngingo FPL yavugaga kwirwanira harimo ingingo ivuga guca ubuhunzi abanyarwanda bakabana mu gihugu banganya mu burenganzira kandi bose bagendera bafatwa kimwe imbere y'amategeko iyo ni indangagaciro mushahidi yarakomeyeho yinjira rero muri politike akiri mu Busuwisi nge ntabwo nari muzi kuko urumva nyine mushahidi parkuru ye nubwo yizi nyamasheke akaba umwarimu inyamasheke nkumuka icyangugu ariko cyo giye twari tutaramenyana naje kumumenya ahubwo ari mu ri secretary ya FPL nkuko Jazo yabivuze icyo gihe ngiye mumenya wari umunyamabanga mukuru yari Rudasingwa Théogène genocide yari kirangira Rudasingwa Théogène niwe wari secretary general icyo gihe mushahidi rero raporo nkuko Jazo yabivuze raporo zakarengane kari kariho icyo gihe zose izageraga kuri secretary ya FPL zamugeragaho yewe hari n'abantu bamuhuruzaga bakamubwira bati hari abantu bishwa hanaha ati hari abantu bafungiye ubusa hari abantu bazinze amazu yabo mushahidi ibyo bibazo byose akabyikorera akabikira secretary kugira secretary general n'ubuyobozi bw'ishyaka kuko icyo gihe president w'ishyaka yari Kanyarengwe ibiro bya Rudasingwa byari byegeranye n'ibya president wa FPL ku buryo yibwiraga ko abishyitsaho bigomba kubonerwa igisubizo sindi bubitindeho ariko nyine mushahidi yaciwe intege no kubona nta bushake buhari bwo gushaka gukemura ibyo bintu nge yambwiye ko yabwiye Rudasingwa ko atavuye mu kwihimana donc mu muryango w'aba Josephite yabagamo aje gushyigikira ubutegetsi burenganya kuko yari yaravuze ko muri politiki azakora azagendera ku ndangagaciro yakuye mu ruwo muryango w'abihaye imana
yari yariyeguriye mbere yo kujya muri politiki. Ibyo rero byatumye ajya mu itangazamakuru. Jazo yabivuze akajya akunda kwandika mu ngingo mu kinyamakuru cyitwaga Rero de Liberté nkuko Jazo yabivuze. Cyabaga muri rubrique yitwa ngo impinduramatwara ya FPR inkotanyi yazimiriye. Bagakunda rero kureba nk'amakosa ari gukorwa icyo gihe hari ibintu bya ruswa ibintu byo gushaka kwikubira ibintu akagenda yere bakagenda we na Mpayimana Eli bari umuyobozi w'icyo kinyamakuru batunga gatoki ibyo bibazo bitangiye kandi bizamunga igihugu ntekereza ko icyo gihe abantu benshi bari bagifite icyizere ko demokarasi ishoboka mu Rwanda n'ubwisanzure kubera ko nyine bavugaga bati aba bantu bafasha ubutegetsi nibyo bavugaga ko baharanira kandi koko hari harabaye ibitambo byinshi muri genocide hishwe abantu benshi bari impirimbanyi za demokarasi n'ubwo bwisanzure muzi ibinyamakuru byari biriho byagerageza kuvuga byagaragaza ubushake bwo gufungura urwo rubuga rwa politike abenshi bari barishwe nyuma ya genocide rero ntekereza ko hari abanyamakuru benshi batekerezaga ko noneho urubuga rwo kongera kuvuga ukuri guharanira butabera guharanira ubwisanzure guharanira demokarasi ko bigiye kubona urubuga mushayidi reka nihute nk'umunyapolitike namumenye ngeze mu Bubiligi nge nageze mu Bubiligi mu mwaka wa 2003 usanga mushayidi ahamaze hafi imyaka 3 ko nyine nkuko jazo yabivuze bari bahunze mu ntangiriro za 2000 mushayidi tukaje duhura rimwe na rimwe mu biganiro bitegurwa n'amashyirahamwe y'abanyarwanda baha icyo gihe twahuriraga nko mu biganiro bya ibuka Ariane yagikomojeho ati hari igihe yagiye kwibuka ku itariki ya 6 z'ukwa 4 icyo gihe hari mu mwaka wa 2006 noneho bukeye aza no kwibuka ku itariki ya 7 z'ukwa 4 muri hari urugendo rukorwa icyo gihe rwo kwibuka inzira karengane zazize genocide yakorewe abatutsi turi muri urwo rugendo umukozi wari uhagarariye ambasade yashatse gutuka mushayidi amubwira ati wowe waje gukora iki hano ko wibutse ejo uri kuza gupfobya amumerera nabi pe noneho abazi mushayidi tugerageza kumwegera no kubuza uwo mukozi wa ambasade gukomeza kumutoteza noneho turagumana iyo urwo rugendo rurangiye rero ubundi twakurikizagaho kujya mu gitaramo kiba haba hateguwe aho kibera noneho abantu bagatanga ubuhamya hakaba n'amagambo ajyanye n'uwo munsi noneho icyo gihe nari ndi kumwe n'umunyamakuru witwa Jean Claude Nkubito wari ugikorera BBC we yari ari mu kazi yari gutara amakuru nuko noneho ati ntuje arambwira ati ntuze kujya kure ya mushayidi tinanye ndaba ndi hafi hataza kugira abamuhohotera urugendo rurangiye rero mushayidi yarambwiye ati ndatashye ati nta mpamvu zo kujya gutaramana n'abantu bameze gutya bwakiye mu gitondo rero tubona inyandiko ndende yanditse avuga ati kuki nagiye kwibuka ku itariki ya 6 abatarayisoma muzafata akanya muyirebe bakuri internet mwizikwa ngo pourquoi je commémore le 6 avugamo ibintu byinshi bigaragaza nyine koko mushayidi imyumvire ye uko abona ibintu biba ari ibintu benshi baba batarashyikira noneho ugasanga barabimuziza kuko nyine abona ukuri abona ikintu cyagirira abantu akamaro akibona abandi batarakibona ku buryo iyo akivuze hari abo gitera ikibazo nyine koko babumva avuze ibintu bitanashoboka mushayidi ubwo icyo gihe nasanze yari yaratangiye kujya yegera amashyaka yari ariho icyo gihe amashyaka atavuga rumwe na Leta y'u Rwanda ariko mu by'ukuri icyo yashakaga kuyahuza
avuga ati aba bantu ntabwo bashobora kuvuga ko baharanira impinduka badashyize hamwe niba duharanira impinduka reka dukore ihuriro twajya tugire ibintu dusaba bimwe bityo nabo tujya kureba babaterankunga b'u Rwanda babashobora kuvuga kubwira leta y'u Rwanda ikagira ibyihindura tujye tugenda dufite dufite imyumvire imwe ku bibazo abanyarwanda bafite ni muri urwo rwego rero yanyuze mu mashyaka menshi ntari burondore ariko hose agacibwa intege nuko yasangagamo abantu bataragera kuri ya myumvire ye ndetse bamwe bakamwikanga bakavuga ati uyu nguyu yaje kutuneka murabizi ibibazo bya moko hagati y'abanyarwanda uko biba bimeze ibyo byose mushayidi yahuraga n'ibyo bibazo reka mbabwire kanegdote gato kera yigeze nibyo yanyibwiriye yagiye kwibuka ku itariki ya gatandatu z'ukwa kane hari ishyirahamwe ritegura icyo gihe cyo kwibuka ibyo bikorwa ntacyo twirirwa duhisha biba byitabiriwe n'abahutu benshi noneho umwe muri abo bari baziranye aramubwira ati ariko ushamushayi ati abatutsi muribona koko ni gute ari wowe wenyine ujyuza kudufata mu mugongo noneho mushayidi kubera ko yari azi uburyo bamwe bataba bamwishimiye aramureba aramubwira ati wakagombye kwishimira ko nziza ati kuko nanjye nkurikije uburyo mufata nakagombye kuba naretse kuza kuva kera nuko ashaka kumubwira ati mumfashe gute se kugira ngo n'abandi babe bashishikarizwa kuza birumvikana ko nyine no ku rundi ruhande nta iyo ibuka yabaga yateguye ibikorwa byo kwibuka ntabwo ntabahutu ahawe n'abanaje ntabwo bakwakirwa neza mbese ibyo bice byateraga ikibazo mushayidi agaharanira kubikuraho kuvuga ati tugomba guhura nk'abanyarwanda b'impunzi babuze igihugu bifurize neza u Rwanda n'abanyarwanda tukongera tukajya gusasa inzobe akavuga ati abanyarwanda ntibashobora gukora politike ngo irame batabanje kwicara ngo baganire ku bibazo byabo ati ikibazo cy'amoko kirahari n'ubu bavuga ati nta moko ari mu irangamuntu ariko habayeho ubwicanyi bukabije kandi Kabarisa nibyo tamwumva? Ntabwo tumwumva. Twese ntabwo tumwumva. Kabarisa banza. Ngiye kubwoko. Ese ubwo bwicanyi bwararangiye abo bacyu Rwanda rurambye nuko babanza kurirwa mu tugari abantu bagasasira. Alo. Kabarisa twari twakubuze mu kanya. Gutya muranyumva. Ndumva wowe. Ngenda wumva neza. Ndabumva neza. Okay, uragarutse waruze mukanya. Okay, komeza wakomeza. Mwambuze ngeze hehe? Mwambuze ngeze hehe? Allo? Muranyumva? We, twakubuze uvuga ku bintu by'amoko urwikekwe hagati y'amoko. Yego. No navugaga ko mushayidi ari byo yarwanyaga iyo yajyaga muri ayo mashyaka menshi yageragezaga kuyahuza ngo arenge ibyo bintu by'urwikekwe hari ikintu cy'uko habaho utubari bamwe bajyamo abandi batajyamo mushayidi akatujyamo twese utwo tubari twose akatujyamo kandi akajyanamo abantu kugira ngo batinyure babwire ko nta mupaka uri hagati y'abanyarwanda ubwo rero yaje kugeraho kuko amashyaka menshi yagiye ajyamo ntabwo ari we wabaga warayatangije noneho aza gufata icyemezo cyo gushinga ishyaka rye yise PDP Imanzi arishinga mu kwezi kwa 11 ku mwaka wa 2008 icyo gihe rero yakoze inyandiko ivuga mu by'ukuri ikiryo shyaka riharanira ayiha abantu b'inshuti bari bamuzi icyo gihe benshi icyo gihe twese ntabwo twari twagafasha icyemezo cyo kuba twajya mu ishyaka rya politiki ariko ibitekerezo bya mushayidi twarabikundaga kuko yari politiki ya mushayidi yari politiki
politike yubakiye ku kuri yubakiye ku bwisanzure yubakiye ku butabera yari politike imeze mu byukuri ahubwo ingangire abikiri mu ngira bonani yo mpamvu ishyaka rye rititabirwaga cyane kuko muri politike akenshi ukuri ubutabera hari igihe izo ndangagaciro atabarizo ziba zishyizwe imbere mushayidi rero yatwoherereje izo nyandiko aho yatekerezaga bishuti bashobora kumushyigikira buri wese akayisoma akagira uko ayifata noneho nyuma muri 2009 aravuga ati njyewe ntabwo politike nshaka gukora ariyo kuguma mu buhungiro ati ndashaka kuba ngiye mu karere ajya muri Tanzania ngashyiraho iradiyo ngatangira kuvuga amatwara y'ishyaka rya PDP imanzi ati yo radiyo izakora ku buryo izajya yumvikana mu bice bimwe by'u Rwanda ku buryo amashyaka menshi natangira nzahita ntaha nkakisha ishyaka bityo ngazasanga hari abanyarwanda bamaze kumva ibyo naharaniraga Valente washyira kuri mute yari akeneye rero icyo gihe yari akeneye emeteri yari akeneye icyuma cyamufasha kugira ngo ayo majwi ku iradiyo ye izabashe gukora mu karere agenda rero asaba abantu bose bibona muri ibyo biganiro bibona muri urwo Rwanda rw'abantu bareshya abantu bari imbere y'amategeko inkunga benshi rero twagiye tushyigikira mushayigi tutarinjira mu ishyaka ariko dushyigikiye ibitekerezo bye umuntu yumva yanamutera niyo nkunga ibyo bitekerezo akajya kubibwira abanyarwanda benshi haje rero kubaho ko nyine afatwa afatwa n'abategetsi ba Tanzania basanga visa ye yararengeje igihe kora ko yari yaragendeye kuri passport y'indundi bamushyira abategetsi b'u Burundi abategetsi b'u Burundi sindi butinde kubyakurikiyeho ko nduba hari uza kuvuga kubijyanye n'ubutabera kubyerekeye mushayidi ariko ubwo ageze i Burundi wari umukuru wa documentation witwa Adolf yavuganye na leta y'u Rwanda banza nibyo harundi uri bo bitubwira ahubwo kabarisa yego reka mbabwire ahubwo uko abayeho muri gereza mu gusoza yego mushayidi kuva yafungwa rero niho twese twahagurutse n'abatari baragiye muri politike turavuga tuti uyu muvandimwe ishyaka rye biragaragara ko ryari ritarashinga imizi hano reka tugerageze kuryinjiramo tumutabarize abagiyemo bikubitiro murabazi bakarangwa Gerard bo bari bari kumwe ariko harimo harabaje batarateganyaga gukora politike haribo bari mu nyameta Jean Damascene njyewe Kabarisa Pacifique abandi bitwa barucana nk'ubiri medal abadamu bitwa Basteria twese twahuruye tushaka ko mushayidi ibitekerezo bye bitazima kandi ko abona avoka avoka nta wundi bari kumushakira kuko mwabivuze nta muryango agira umudamu we yarahuza atakiri mu Rwanda nawe donc byasabaga ko inshuti ze arizo zimushakira bavoka kugira ngo dahagarara imbere y'ubutabera wenyine nubwo twabonaga ari urubanza rwamaze gucibwa ariko icyo twakwishimira nuko mushayidi atigeze yibona na rimwe imbere y'ubutabera adafite abavoka bamwunganira bamukatiye burundu bahita no mu bujurire bayemeza ubwo rero mu mibereho ye uvuze ubuzi kw'abagororwa mu Rwanda ubuzima bwabo buragoye iyo udafite kugemurira ntugire ukohereza udufaranga ngo ugire ugire ubushobozi bwo kugira icyo ugura muri kantine byabaga ari ibintu bigoye cyane pe ishyaka rero abari twari mu ishyaka ry'icyo gihe twakoze ku buryo buri munsi wo gusurwa nawe agira umugeraho n'utwo dufaranga tukanyura ku bavoka bakatumugezaho akabasha kugura utuntu tumwe twankenerwa bamaze kubona leta yamufunze imaze kubona ko asurwa i Kigali baramufashe bamujyana impanga bamujyana batamuteguje ntibanatuma yimukana utuntu twe aragenda agera impanga
Jazo yabivuze mushahidi agira urugwiro ku buryo ahageze hose baramukunda nabo bapolisi baba bamuhaye ngo bamurinde cyangwa bamushyire mu kato byarangiraga bamenyanye bakanamwegera tukagera dutya tukumva mushahidi sizuri yageraga nk'uwo amahirwe akabona agatelefoni ukabona aranditse ati mushobora kunyohereza inkunga muyinyujije kuri runaka ubwo nabwo dutangira kujya tumugemurira ari impanga ndetse aza no kutubwira ko hagutse ugereranyije no muri 1930 aho yari afungiye mbere ati impanga mu bijyanye na n'imibereho y'abagororwa aho baryama hari isanzwe ugereranyije no naho bari bafungiye I Kigali yabaye impanga igihe kirekire baza kumukuramo bamugarura imageragere ari naho akiri ubu tugerageza gukomeza kumugemurira tunyuze ku mwavoka igihe ba Victoire Ingabire bari bamaze kurekurwa twakomeje twese kubwira mushayiditi nawe gerageza wandike usaba imbabazi utakambira nyakubahwa perezida wa Repubulika kuko nicyo cyari gisigaye ngo urebe ko nawe wababarirwa mushayidi kwera ko azi ko nta cyaha yakoze byaramuvunnye ariko ageraho arabyemera arandika ibaruwa ye umuyobozi wa gereza yanga kuyitambutsa yewe aragerageza inshuro nyinshi yanditse mu ntangiriro z'umwaka wa 2020 ariko ibaruwa barayifunga banga ko itambuka directeur wa gereza mu masukuveri ore nta baruwa ishobora gusohoka idafite iyo sukuveri twagerageje gukurikirana impamvu tusanga atari uwo mucungagereza ufata wafashe icyo cyemezo ahubwo ari ibintu ari nk'amabwiriza yahawe ko mushayidi atagomba kugira ikintu cye gisohoka cyangwa cyakirwa nyuma gatoya urumva yari muri mu buroko akenera ibintu byankenerwa bakenera kamatora ko kuryamaho bakenera utwenda tw'imbere bakenera inkweto bakenera mbese ibintu umuntu yakenera bye mushayidi arabisaba tugerageza kubyohereza ariko bihageze banga kubyinjira do ubu nta uzi icyararaho kuko banze ko matura ye yinjira banze ko isahani yo kuriraho yinjira ikiko kinjira bamufatiye ikintu cyo kumwima uburenganzira abandi bose bafitiwe bakabimwima ariko wenda kubera ubucuti yagirana n'abari muri gereza imbere bamwe bakamutiza ariko iyo bije bifite izina ko ari ibigenewe mushayidi kibatuma byinjira do icyo rero natorezaho nukwibaza tuti ese mushayidi yakoze iki abandi banyarwanda batakoze gituma iri ya leta FPR inkotanyi yahagarariye mu Busuwisi mushayidi uri nyakamwe mushayidi wapfushije abantu bose utagira umusura kuki we nibyo afite uburenganzira iri ya leta FPR inkotanyi bimwima izo mbabazi mushayidi nta nibuye yigeze atera no ku mudugudu ku biro by'umudugudu ariko ibaruwa ye ntiyakirwa none se hazaboneka bahe banyamerika cyangwa se abandi banyamahanga kugira ngo nabo bahagurukire ikibazo cya mushanyi ejo bundi nahoze numva leta y'u Rwanda yivuga ngo nta pressure ngo ntabwo ari yatumye barekura bwana Rusesa bagenda twishimira ko yari kuwe ariko yaba atari pressure yakoze mushayidi ntiyari Rusesa bagenda ntaba yarasizemo mushayidi donc rero cyo nabasaba nk'abavandimwe duhuriye muri iki kiganiro no kugerageza kuzamura amajwi yacu tukerekana ko iriya leta ikabije kwigiriza nkana kuri mushayidi mushayidi akwiye nawe kwakirwa ibaruwa yikwiye kwakirwa agahabwa imbabazi nk'abandi bose agakorera igihugu cye ntabwo twirengagije n'abandi bafunze ariko kuko uduteranyije ubu ngubu ari mushayidi ari we utumye turi kuganira niwe nibanzeho ariko n'abacyuma hasa ntitwibagiwe n'abakarasira n'abayidamagi n'abandi murakoze cyane Pacific Kabarisa
none Kabalisa utaragenda iryo shyaka PDP imanzi yashinze riracyariho riracyakora bimeze bite PDP imanzi ntabwo ikiriho mu mwaka wa 2000 mu mwaka wa 2013 Mushayidi yaramaze hafi imyaka kuva mufashe itatu ari hariya baramukatiye Burundi none turavuga tuti reka turebe ko ishyaka ryajya mu Rwanda rikamuba hafi noneho abashaka kurikomeza nababwiye ko abantu benshi twari twaryinjiyemo mu byukuri tudafite umuhamagaro wa politiki ahubwo duhurujwe no kugira ngo dufashe Mushayidi kumvikanisha ibitekerezo bye bya politiki bityo arikurwe afatwe nk'imfungwa ya politiki izira ibitekerezo bye arikurwe imyaka rero imaze tugeze muri 2013 twashatse uburyo ishyaka ryagira Rwanda turagerageza ariko rihura n'inzitizi ryanga kwakirwa noneho dukomeza gukorera mu buhungiro ariko tubona neza ko washaka guhindura ibintu ari uwabasha kujya gukorera mu gihugu byageze rero muri 2017 njye niho nasezeye muri PDD nabandi rero muri 2021 niba ntibeshya cyangwa na 2020 niho babyumvikanyeho na Mushayidi bemeje ko ishyaka rya PDP imanzi takino ko bagiye gushyiraho itsinda ry'inshuti za Mushayidi rizakomeza kumuba hafi ariko ko kubijyanye n'ishyaka ribaye rihagaze donc rero PDP imanzi ubu ntabwo ikiri ikihari ariko abari bayirimo bishuti za Mushayidi twese turabonana kenshi tuzirikana Mushayidi tukakomeza kumugemurira kandi ibitekerezo yaduhaye twese ibyo biganiro nibyo dukomeza kuvugaho tunyura hose ku Rwanda rurambye ari Rwanda ruzabasha kwicaza abanyarwanda bakaganira nakoze cyane tabita na bazo Kabalisa ndakumva ndagushimiye kuri itumanyaje uduhaye itumanyaje nziza cyane hari ibintu byinshi nize ntarinzi bigaragara ko umuntu wabanye nawe nawe mufite ibintu byinshi byo kutubwira ikibazo nabazaga ni kuri iyo initiative ya Les Amis de Mushayidi parce que na nkurikije uko namwumvise nibyo numvise nyuma yaho wabroma iyo parti nuko ntari umupolitisiye kandi amapolitike ntayashobora ariko je me dis que ibitekerezo nibyo byari kugura muri iyo parti ya Mushayidi iyo groupe ya Les Amis de Mushayidi mwarayishinze cyangwa iri mu bitekerezo cyangwa iriho kuko ntekereza ko ibi bitekerezo bya Mushayidi ari byo u Rwanda rukeneye c'est le modèle byo tuvuga ngo nta modèle dufite akenshi mu banyarwanda ariko se murabaye bo modèle u Rwanda ruramukeneye ntibishobora kuzimira est ce iyo groupe des Amis de Mushayidi mwamaje kuyishinga cyangwa yacyari mu bitekerezo kose ntabwo mu byukuri iravuka ku mugaragaro ariko hari itsinda ry'ababonana kenshi bakamuganiraho bakanamenya ikibazo afite ibibazo bya buri munsi bye banyuzishije ku mwavoka wanamufashaga no muri ibyo byo gutegura iyo baruwa yo kwakimbabazi groupe ntabwo iravuka neza mu mahanga twese ubuzima bwaho turabuze uko babumeze hari gihe abantu bahagurukira ikintu ukavuga uti kirajya mu bikorwa ariko hakaza izindi nzitizi ukabona abantu baraburanye ariko iyo icyo gitekerezo kiracyahari gusa ntabwo kirajya mu bikorwa ngo abantu nyine bahure bakigaragaze ku mugaragaro bashishikarize n'abandi bakunda Mushayidi bamumenye cyangwa se bamenye ibitekerezo bye baze dufatanye gukomeza kumuvugira munyampeta nuko atabashije kuboneka mu kiganiro niwe ugerageza gukordona izo nshuti za Mushayidi afite amakuru kundusha wenda yaza mwazamutumira akabaha amakuru arambuye nakoze cyane harakabazo gato mfite
ndibaza nta muryango mushahitagira abamuzi nzi ko agira umudamu agira umugore we n'abana babiri ariko umugore we ari muri Canada kandi urumva mushahida ahunga jazo yatubwiye uko byari byifashe ntabwo yabashije guhungana n'umugore none umugore yaje guhunga nyuma none najya nakure cyane ajya muri Canada mushahida guma hano mu Bubiligi umudamu yanahunze mushahidi yaramaze gufungwa ku buryo no kugira ngo umuntu arinde abana ibyo bibazo hari igihe umuntu adashaka no guhamagara umugore we cyangwa abana be nubwo tuzi ko bamaze gukura barengeje imyaka 18 bombi ariko umuntu mu rwego rwo kwirinda kubahungabanya no kubabwira wenda ntibatuzi hari igihe umuntu avuga ati reka tubarinde iryo hungabana ryaturuka mukuza mukuvuga kuri ibyo bibazo ariko twumva dufite ubushake rwose bwo kubamenya bwo kubabwira ko papa uzu mugi babamo muri Canada no kubwira Ariana kazadufasha kubashaka umugi ariko nabaza nawumenya kukubera ko tubasha kunyura kuri avoka akavugana na mushayidi ashobora kutubwira umugi baherereyemo ariko bari muri Canada kumva twifuza rwose ko abana ba mushayidi n'umudamu we yamenya ko mushayidi abanyarwanda benshi tumukunda dukunda ibitekerezo bye yewe twumva icyo yazize twese twakizira Exact. Murakoze cyane Kabarisa Madamu we rwose niba ushobora kucamo ibibazo nk'ibi ukagira amadepression ukigunga kumva ko nta muntu ukumva wumva wawe Madamu we rwose niba azumva iki kiganiro turagira ngo tumusabe azadukontakte tuvugane niba hari icyo twamufasha kugira ngo akomeze akurikirane ibibazo by'umuntu ariko ndizera ko aho ari hose buriya bikorawe n'abana ariko burya ibintu bigira ingufu ifuta abantu bagushyigikiye bagufasha wumva kuri kumwe n'abantu byonyine biba biragufasha reka rero tumusabe nabishobora rwose azadushake Pacifique arabivuza ati twakwifuza kubamenya tugafatanya muri ibi bibazo murimo ntabwo ari byanyu mwenyine madamu mushahidi nizere ko rwose uzadushaka reka ndetse nange nimero yanjye aho yaba ari hose nabyumva azanshake nange nzamugeza ku bandi ni 22 246 5890 izo ni nimero zanjye yewe tabitabwiza ubwo madamu nabyumva azadushake rwose dushobore gukominika. Murakoze cyane Kabarisa reka tukureke ubanza warufite n'izindi gahunda niba nta zindi niba kandi wazirangije dukomeze tubane nta buriya no mu bakunzi bacu badukurikiye bashobora kuba hari abagufitiye ibibazo nyuma nitubona kanya turaza gucisha mu maso. Murakoze cyane reka dukomeze ikiganiro. Murakoze cyane Arwi Rugambage wabumvise mushahidi mwirondoro kwa uwariwe uburyo yavuye mu Rwanda mu buhungiro ashinga ishyaka ibi byose Kabarisa atubwiye nibyo Jazo yatubwiye nibyo Ariane yatubwiye tugeze mu kugera mu Rwanda tutaragera hariya Kabarisa yatubwiye ati yanditse n'urwandiko rusaba imbabazi kuko turaza gusaba na kagafi gato Valente Akayez atugerere no kubutabera harya umuntu abwita iki butareba niko Karasira yabwise uko byagiye bigenda byose ariko turashaka no kumenya kugira ngo ajye kugera i Rwanda byagenze bite umuntu wari mu Busuwisi aratagi Rwanda by'i Rwanda arahunga aza mu Bubiligi tujye twumva ngo mushahidi yageze i Rwanda ese yarashimuswe nka Rusesa abagina cyangwa Sankara n'abandi tujya twumva bashimutwa byagenze bite ijambo ni ryawe Rui Rugambage
urakoze cyane Tabitha. Nda banza gushimira cyane Kabarisa n'abandi bose batubwiye kuri Mushahidi, ariko ubuhamya bwa Kabarisa ni ubuhamya bukomeye, kuko ni ubuhamya direct mu bihe bye bikomeye. Kabarisa hamwe na bagenzi be cyane cyane Munyampeta na Kabagema ni nabo nifashishije kugira ngo nshobore gukusanya amwe mu makuru asubiza icyo kibazo mbajije Tabitha, kuko ni abantu babanye nawe cyane cyane muri ibi bihe by'ingorane, muri ibi bihe yari yafashwe agakorerwa ibyo akorerwa mu Rwanda, ibyo bita ubutareba nk'uko Karasira bivuga. Mushahidi ku bwanjye ashushanya ni nk'imvange ya Kizito na Karasira, ashushanya esheke ya FPR mu buryo bwose. Umuntu wavuye mu buzima bwe atajyanywe n'uko hari ibibazo ibi n'ibi bidasanzwe afite, yari ari Burayi ari gukora umwuga we mu bihayimana, abisezeraho ajya ku rugamba ajya guhangana, yitangira FPR. Atashye asanga abantu be barashize ku makosa n'akagambane k'iyo FPR, ariko ntibyamuca intege, arakomeza kugeza igihe bimunaniriye. Nyuma aza gushaka gusubiza mu buryo inshingano zahoze ari za FPR kugira ngo abanyarwanda bashobore kubana neza. Ibyo aba ari byo azira, arashimutwa harusesa abagine, ajyanwa mu gihugu akorerwa ibibi mu rwego rw'ubutabera tutarabona muri kira gihugu, kandi arengana, arabeshyerwa. Mushahidi nka Kizito yarabeshyewe mu buryo bwose. Mushahidi nta muvandimwe agira, nta mubyeyi agira, nibyo bahoze batubwira ba Kabarisa, kugera naho atagira n'umugemuri. Ariko reka nkomeze ku kibazo warumbajije cy'uburyo yavuye mu Bubiligi, uburyo yaje kugera mu minwe ya leta FPR. Ibyinshi by'ingenzi muri make Kabarisa yabivuze, ndavugamo bimwe na bimwe. Kabarisa niwumva hari aho ntandukiriye cyangwa hari icyo ushaka kongeraho, ni wowe ubizi cyane, unyunganire. Mushahidi rero nk'uko Kabarisa yabivuze, yavuye mu Bubiligi afite igitekerezo cyo kujya gushinga radio mu karere kugira ngo yamamaze amatwara y'ishyaka yari amaze gushinga. Yumvaga bitamuhagije kubwira abantu bo mu Burayi cyangwa muri Oxida, yashaka kwegera ba nyir'ubwite abaturage abanyarwanda, ariko kuko bitari byoroshye kujya kubikorera mu Rwanda ahitamo kujya muri Tanzania. Yamanutse rero mu mwaka w'2009 hagati, ajyana n'uwitwa Karangwa Semushi Gerard, bafite gahunda yo kujya muri Tanzania. Baragenda ariko ntabwo bageranye muri icyo gihugu cya Tanzania, kuko aho bagombaga gukorera sikari mu gihugu cya Ethiopia, Karangwa yahisemo kudakomeza. Ntabwo nzi impamvu, wenda abazizi cyangwa we ubwe azapanura. Yahagarariye aho ngaho rero Mushahidi akomeza wenyine, we akomeza urugendo agenda ajya muri Tanzania. Hanyuma nk'uko Kabarisa yabivuze, umushinga wa radiyo yagombaga gukora yarawukomeje. Radiyo iragurwa, amafaranga yo kuyigura araterateranywa n'abanyamuryango b'ishyaka n'abakunzi b'ibitekerezo bya Mushahidi. Iragurwa ariko ntabwo yigeze igera kuri Mushahidi. Yaraguzwe, iroherezwa
hagati aho ngaho iburirwa irengera ntabwo mfite details zaho yaburiye kandi si nacyo cyangombwa kuko si cyo turimo uyu munsi turimo turavuga kuri mushahidi nyirizina nk'umuntu mushahidi ari muri Tanzania ibitekerezo bye byari byarageze ku banyarwanda benshi no mu gihugu nubwo bitari byoroshye murabizi uko FPR ikora byakorwaga mu bwihisho ariko abantu bakabikurikira aho yari muri Tanzania rero abantu batangiye kumusanga sinzi gahunda bumvaga bamusanga kugira ngo sinzi icyo bumvaga bashaka ko abamarira ariko bari biganjemo cyane abana b'abanyeshuri hari mu bihe mu Rwanda barimo batesha agaciro igifaransa abana baribura ngira ngo murazi yo programme y'igifaransa ukuntu yabaye bakayempoza gutyo ntaho iturutse nta gahunda itarigeze itegurwa abana bakabwirwa gutangira kwiga mu cyongereza batari bazi bamwe rero byarabananiye cyangwa birabagora cyane bakumva umushahidi wenda ari we wabarenganura uretse ko nawe nta bushobozi yari afite we icyo yakoraga muri Tanzania cyari gushaka uburyo bwo kugira ngo akwirakwiza amatwara y'ishyaka rye kugira ngo hazashobore kuba impinduka hazashobore kujya mu matora niba bishoboka bashakisha impinduka ibyo birerekana ukuntu abanyarwanda bari banyotewe impinduka kandi biyumvaga muri mushayidi aha ndashaka kuvuga cyane cyangwa kwinsista ku kintu kirimo mu byo yarezwe cyuko ngo yashakaga cyangwa yari yaratangiye gukora umutwe w'abagizi ba nabi iyo bavuga umutwe w'abagizi ba nabi baba bavuga kurema ingabo zo kurwana na leta uretse ko ibyo atari n'icyaha mu mategeko mpuzamahanga igihe umuturage afite ibibazo aterwa n'ubutegetsi bwe ubundi afite n'uburenganzira bwo gufata umweto akayirwanya ni nabyo FPR yakoze ariko noneho ntago ari cyo mushahidi yakoze mushahidi ntabwo yarajyanywe no kurema ingabo ntabwo yarajyanywe no kurwana yarajyanywe no gukwiza imigambi ya politiki iki kintu gikunze kuba ikibazo gikomeye iyo uganira n'abantu cyane cyane abakibona mu butegetsi bwa FPR bakubwira bati nibyo mushahidi yakoze byiza ni pionier ibitekerezo byiza ariko noneho yafatanije n'abanzi b'igihugu yafatanije na FDR yafatanije n'abashakaga kurasa u Rwanda nagira ngo babwire ko ibyo atari byo ntabwo radirasa harasimbundi Kabarisa yabivuze ntabwo mushahidi yageze muri Tanzania ngo atumeho bamuzanire imbunda yatumyeho ngo bamuzanire radio yo kwamamaza ibikorwa bye Karangwa rero uwo wajyanye na mushahidi yaje kugaruka avuye muri Ethiopia agaruka mu gihugu cy'Ububiligi akaba ari we abari bamuri hafi gisindimo bumvanye bwa mbere icyo gitekerezo cy'uko mushahidi ashaka gukora igisirikare ariko nk'abari abayobozi b'ishyaka abari hafi ya mushahidi bari bazi gahunda ye bakemeza yuko atari byo keretse yaba yarungukiye iyo nama muri Tanzania ariko ntabwo mushahidi yagiye ajyanywe no gukora igisirikare ubwo Karangwa nawe ahari niba twumva yadusobanurira neza kugira ngo tumenye neza
inzira ya mushahidi yamugejeje hari uyu munsi nubwo byaba ari gukora igisirikare nkuko nabivuze ntabwo byaba ari ikibazo ariko ntabwo ari cyo yaragendereye muri izo gahunda rero Ruwe ntabuciye mu ijambo Karangwa uwari he ubu mu Rwanda Karangwa yabaye hano ku makuru nabajije ndiho nkurikira kugira ngo ntegure iki kiganiro numvise ko ngo ari mu gihugu cya Kongo mu mujyi wa Goma aho akora ibikorwa by'ubucuruzi ngo byo gukora inzoga abanza gafite uruganda rukora inzoga ibintu nk'ibyo ndumva atari ukwinjira mu buzima bwite cyane bwa Karangwa no umucuruzi umucuruzi ubwo nyine voilà ari muri Kongo ari Goma okay. Hagati aho ngaho Mushahidi yaje kugira icyo kibazo nyine cy'impapuro aza gufatwa na n'inzego za immigration za Tanzania ariko ntabwo yafatiwe ibikorwa ibyo ari byo byose by'ubugizi bwa nabi cyangwa by'ibindi byaha ibyo ari byo byose ni ibikorwa bijyanye n'abinjira n'abasohoka ni ibibazo bijyanye n'abinjira n'abasohoka nkuko kandi akabari cyabivuze yari afite yagenderaga kuri passport y'indundi akaba aricyo cyatumye hano ndashaka kongeraho ko yafashwe ku itariki ya kane z'ukwezi oya yafashwe mu mpera z'ukwezi kwa kabiri ntabwo nzi itariki neza bamumara n'ibyumweru hagati aho ngaho yavuganaga n'abantu be abantu bo mu ishyaka abantu bari bari hafi ye abahumuriza ati mwigira ikibazo humura nakabazo gatoya kagika ibintu bya immigration kazakemuka bakumva ntabwo bigoye ariko ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatatu mu 2010 leta ya Tanzania yafashe icyemezo cyo kumukorera extradition niyo no kuvuga kumufata bakamwohereza igihugu cye igihugu cye icyo gihe muri passport cyari Burundi ahabwa leta y'u Burundi rero yageze mu minwe y'abayobozi b'u Burundi kuri tariki ya gatatu z'ukwezi kwa 10 z'ukwezi kwa gatatu 2010 akigera mu maboko y'ubuyobozi bw'u Burundi abashinzwe abinjira n'abasohoka bihutiye kubimenyesha inzego z'iperereza zari zikuriwe na General Adolphe Nshimirimana wazi kwitaba Imana nyuma yaho Adolphe Nshimirimana nawe vuba vuba nta kutindiganya yahise abimenyesha inzego z'iperereza z'u Rwanda ubwo bahise bapanga uburyo bwo kohereza Mushahidi mu Rwanda aribyo byakozwe ku itariki ya gatanu y'ukwezi kwa gatatu mu 2010 yatanzwe na leta y'u Burundi rero mu buryo budakurikira amategeko kuko ubundi niyo harimo ikibazo cy'ibyaha ibyaha nyambukiranya mipaka hari amategeko ateganya uburyo uregwa cyangwa ukekwaho icyaha ahabwa igihugu kimusaba igihugu cye cyangwa ikindi gihugu icyo ari cyo cyose kimusaba amategeko ajyana n'ibyo bita extradition ayo mategeko ntigeze akurikizwa nta n'iri procedure y'amategeko yari yo yose yigeze ikurikizwa kugira ngo Mushahidi ave mu Burundi ahabwe u Rwanda no kuvuga ko nkuko twabibonye mu kibazo cya Rusesabagina Mushahidi yafashwe mu buryo budakurikira amategeko urubanza rwe ni ntabwo n'imyanzuro yaruvuyemo ubundi ntibyagombaga no kuko hagombaga kwigwa kuri iryo kosa rya procedure ryabaye mbere y'ibindi byose ariko nkuko tubize cyangwa nkuko Karasi yabivuga ibyakabaye ubutabera mu Rwanda ni ubutareba nyine yageze mu Rwanda rero ku itariki ya gatanu
y'ukwezi kwa gatatu 2010 amara iminsi ine mu maboko y'inzego ziperereza cyangwa z'ubutabera z'u Rwanda nta uzaho ari baje kwemera ko bamufite ku itariki ya 9 z'ukwa gatatu 2010 ubwo icyo bamukozaga hagati aho ngaho nibo bakizi wenda ikindi gihe tuzakimenya hagati aho rero mushahidi yaje kujya mu rubanza cyakora byo byarihutishijwe ubundi bajya babitinza bikamara n'imyaka cyangwa ntibinabeho urubanza rwe rwatangiye yaserutse bwa mbere imbere y'urukiko ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu 2010 amaze iminsi icyumweru n'iminsi ine mu Rwanda ibikurikiye rero bijyanye n'ubutabera turabigezwaho na mugenzi wacu hano Valentin Akayezu ni umuntu uhugukiye cyane n'amategeko cyane amategeko yo mu Rwanda yayakozemo nk'umucamanza kandi ni umuntu ukurikira cyane ibi bibazo by'ubutabera cyangwa by'ubutareba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda rero niba nta bibazo bihari ubwo na harira mugenzi wanjye Akayezu ariko niba hari ufite ikibazo yambaza ariko nkasaba Kabarisa kuba hafi kumfasha gusubiza kuko arabizi kundusha murakoze akoze rwi nizere ko gufite ikibazo akubaza giwe akabazo gato mfite uyu Adolf wamutanze utubwiye uburundi numwe bavugaga wakoze washatse gukora kudeta urwanda rukaba rwaramwimanye niwe oya ana uwo nguwo ari mu Rwanda undi yarishwe yarishwe hashize nk'imyaka 5 ntabwo nibuka neza arashwe igihe urwanda rwari rufitanye ibibazo bikomeye cyane n'u Burundi akaba yari Bradwa wa Nkuru Nziza yari kumwe na Nkuru Nziza cyane baramurashe rwose bamurashisha za rokete amasasu arasa ibifaro nibyo niyo bamurashishije ku buryo nabashyinguye sinzi niba barabonye icyo bashyingura voilà okay urakoze cyane rubirugambaje wow. Donc yageze yo 2010. Ni kuvuga amaze imyaka 13 ari muri prison. Hafi. Okay. Niba nta hundi ufitiye ruwi ikibazo twakomeza. Akayezu. Tugeze kuri bwa butareba none. Muri mu Rwanda ubu ni wowe ugiye kutubwira ibi byose kugeza aho akatirwa ubuzima bwe bwose muri prizo mwese mwamwumvise umushayidi uwariwe umuntu ufite ubumuntu umuntu ukunda igihugu cye agakunda n'abanyarwanda ariko hejuru yuko nta cyaha n'iki na kimwe afite kugeza ubu ntacyo nigeze numva chatumye akatirwa ubuzima bwe bwose Akayezu reka tuguhe ijambo utubwire ibyo bya injustice iri mikorerwa mushahidi nibindi bijyanye nabyo ubwo nabandi barakunganira wirugambaje nabandi ijambo ni ryawe Akayezu nakoze ya urakoze Tabita reka wenda mbanze mpere gatoya ku kibazo warubajije Rui umubaza kuri General Adolphe wagize uruhare rukomeye mu gutanga mushayidi muri leta y'u Rwanda kiriya gihe Adolphe nshimira Imana numwe mu bajenerali bari bakomeye hari i Burundi wo muri CNDD-FDD kaba bo bararwanye ziriya ntambara zabo barwanye na Bankuru Nziza bakaza gufata ubutegetsi aho CNDD-FDD ifatiye ubutegetsi
yagiranyaga kungu gakomeye cyane na FPR. Bagiranye agakungu gakomeye gateye ubwoba. Ibyo bigaragarira mu bintu nk'ibyo byagiye bibaho mu 2004, 2005, igihe gacaca zitangira mu Rwanda. Urumva ukuntu byaje abantu benshi, reka wenda benshi bo mu bwoko bw'abahutu ntago bari bafite ubwoba bwa gacaca cyane. Abantu benshi ari Butare bahungiye za Burundi mu makomine yari yahanaga imbibi na Burundi, nka za komine Kibayi, Mugombwa, Nyaruhengeri, za Kigembe, benshi bahungira i Burundi, benshi benshi cyane, ko byari byateye ikibazo cyo gihegewe nanakoreraga no muri ibyo bice ni ibintu nzi cyane. Noneho bamaze kugera i Burundi, RDF cyo gihe sinzi niba yari yarahinduye izina, niba yaritwaga RDF cyangwa niba yarikiri APR, bohereje amakamyo yabo i Burundi, ba bantu bose bari barahungiyeho bapakirwa mu makamyo ya gisirikare bagarurwa mu Rwanda. Bose donc u Burundi bwafunguye imipaka baragenda barabapakira barabagarura. Donc ubwo ndashaka kwerekana ako gakungu gakomeye kare hagati ya CNDD-FDD. Hari intambara zo muri Congo, hari intambara zo muri Congo za nazo bafite ziriya ntambara barwanye muri Congo n'abarundi bari bafitemo ukuboko gukomeye cyane, biza kuvugwamo n'ibintu bikomeye by'ubucuruzi bw'amabuye byinshi byinshi, uburyo avuga ukuntu General Adolphe yakoranaga yakoranaga nyine na bariya basirikare bakomeye b'i Kigali kugira ngo muri ubwo bucuruzi bw'amazahabu n'ibindi. Ariko ikintu cyaje gyewe kuntangaza, sinibuka muri anniversaire yo kwibuka niba yari yihe icyo gihe yayoborwaga na Simburudari Theodore, niwe wari president wa Ibuka, ntago nibuka umwaka wari wo, ariko ndibuka yuko hari igihe Simburudari yigeze gusoma amazina y'abantu babo mu turere barangwaho ingengabitekerezo ya genocide n'ibindi byinshi cyane. Yavuze amazina menshi, ariko noneho aza gutinda ku izina rya General Adolphe muri diskuru ye. Icyo gihe twahise gihe urumva nyine ko abantu benshi bavugaga bizwi ukuntu bakorana na buriya butegetsi mu bintu byo muri Congo ubucuruzi, ariko noneho ibuka yo yamuregaga ko akorana na FDLR n'ibindi byose. Ariko binazwi ko Adolphe ari umuntu ukorana na bakabarebe cyane begeranye babasanzwe bakora. Ubwo rero byaravuzwe noneho turavuga tuti uyu mugabo Simburudari yikozeho akanza ahantu dutegere, kandi koko ngira ngo ibintu byo muri Ibuka haje no kubamo za shanjoma, wenda ababikurikirana baruye murabizi neza, mura kuba muzi igihe ba Simburudari yagiriyeho n'igihe yaviriyeho. Ariko icyo kintu cyaje nicyo cyahise rero kigaragaza nibyo yanavuze, urumva yabivuze mu gihe cyo kwibuka, nta n'umutegetsi wigeze abikomozaho na gatoya n'iyo liste yasomye, nuko gutinda kuri General Adolphe. Yari umuntu ukomeye rero uri Burundi, ku buryo kuba yarafashe icyemezo cyo gufata umuntu nka Mushayidi agahita amuhereza i Kigali nta gitangaza gikomeye, abantu bose bo muri CNDD abitwa ba Hussein Rajab n'iki, igihe u Rwanda rucana umubano n'u Bufaransa bazi ibintu byavugwaga n'iki, nabo bashatse ba Hussein Rajab bashatse n'i Burundi nabo kusa nk'abaherekeza FPR ngo u Burundi nabwo bucana umubano n'u Bufaransa, n'ibintu bizwi byagiye biba muri politike y'akarere, ku buryo ibintu bariya abategetsi b'u Burundi bakoreye Mushayidi ni ibintu by'akagambane gakomoka kuri ubwo bugome
ariko nta muntu nyine ubwo bugome bamukoreye marerezoma ni ya karuma yamugarutseho bamaze gushwana nkuko ruya yarabivuze mu 2015 abakomando bakabarebe bamurashe igisasu arashwanyagurika bamugani menya n'inyama ze zitarigeze zigaragara ibujumbura donc numva gashaka gutanga iyo background kuri General Adolphe Nshimiyimana by'ibihembo by'abakorera Satani nyine nuko ihemba niwe muntu wagambaniye mushayidi nyine urumva ni ibintu bari basanzwe bakorana mu baziranye na bakabarebe bari basanzwe bakorana mbo reka twigire ku rubanza rubanza rero rwa mushayidi ngewe no rubanza runtera ubwoba kuko iyo umuntu arusomye akanareba ibintu ariko nyine bihita bishura ikintu cy'igitutu kigaragara mu bacamanza mu mikorere y'abacamanza bo mu Rwanda kirahari ibyo mvuga ntago ari ibyo mpimba ni ibintu nzi neza igitutu abacamanza bakoreraho na ruwarabizi yabaye umucamanza mu nkiko za gisirikare wenda bo nubwo batagiraga imanza nyinshi ariko na warabizi urubanza rwa mushayidi rero umucamanza baruciye inteko yari yoyobowe na Jije Hitimana kera mu Rwanda wenda bamuzi bamuzi ku izina rya Rusaku yaje guhindura izina guhinduza izina ahitamo kwitwa Hitimana bakoze ibishoboka byose ngo bagerageze kumotiva bagerageze kugaragaza ko ari urubanza rwajemo ubwenge bakoreshejemo ubwenge bajya gusoma ibitabo amategeko baramotiva ariko biranga ka karengane kagakomeza kugaragara mushayidi aregwa n'urubanza rwaciwe n'urukiko rukuru akaba ari urubanza rufite nimero RP0040-10-HC ubwo ni ukuvuga hot cool akarongo KIG ni Kigali akaba rwaraciwe ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 9/2010 muri urwo rubanza ibyaha mushayidi yaregwaga harimo icyaha cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba icyaha cyo kwamamaza ibihuha bigamije kwangisha rubanda ubutegetsi buriho icyaha cyo kurema umutwe w'ingabo icyaha cyo kugirira nabi ubutegetsi buriho icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide icyaha cyo gukurura amacakubiri ni ibyaha 7 yarezwe muri ibyo byaha 7 yarezwe ibyaje yaraburanye ibyo urukiko rwaje kumuhamya ni icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano kuko babivuze ko harimo ikibazo cya pasiporo y'indundi yakoreshaga kandi nawe yarabyemeye ntabwo yabihakanye icyo ngicyo cyaramuhamye bakimwanisha igihano cy'igifungo cy'imyaka 7 aza guhamwa n'icyaha cyo kugirira nabi n'ikihe icyaha cyo kwamamaza ibihuha bigamije kwangisha rubanda ubutegetsi buriho icyo nacyo urukiko rwarakimuhamije noneho muri ibi byaha ko ari 7 icyaha cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba urukiko rwagikuyeho rwasanze kitamuhama noneho icyaha cyo kurema umutwe w'ingabo no kugirira nabi ubutegetsi buriho urukiko nabwo ntago rwakimuhamije ahubwo bakoze icyo bita se mu kinyarwanda donc bakoze icyo bita requalification no kuvuga
nuguha inyito icyaha ariko bakiremereza donc basa nka bagiha inyiti ijyanyejo ntago bagihaye ntago bakidiskarifiye ahubwo bagihaye requalification bagiha indi nyito wenda ndaza kubigarukaho gatoya bavanamo icyaha bita ubugambanyi cyo mu gifaransa bita infraction de compromis cya cy'ubugambanyi ibyo byabita tuko mbivuze donc cya cy'ubugambanyi icyaha cyo kwamamaza ibihuha bigamije kwangisha rubanda ubutegetsi buriho ni icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano nibyo mushayidi byamuha nibyo urukiko rwahamije mushayidi ibyo ngibyo uko ari bitatu muri mu bya birindwi yari yarezwe noneho rero ku cyaha cyo gukora cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba ubushinjacyaha bwavuze ko mu gihe yari mu mpuzamashyaka zinyuranye na FDLR yari irimo ngo akaba yaragiye azibera umuvugizi ndumva Pacifique yigeze kugaruka ku bintu birebana n'igihango icyo gihango ntago ari mushayidi wari ukirimo wenyine ahandagira ngo mashimangire harimo nabandi bantu batandukanye igihango Valens kaje guhakwa yakibayemo igihe yari yarahunze kandi ubu yasubiye mu Rwanda ejo bundi mwumvise ibyuko ngo yahawe imbabazi zitegeko ariko ntago ari ibi byaha yari yafungiwe ibindi byaha birebana n'amabanki n'ibindi byose ntago kaje gwa mbo ntago yafunzwe yari yaciriwe imanza kubirebana n'ibyaha bijyanye n'amabanki Valens kaje gwa ko yabaye mu gihango abazi majoro ntashamaje Gerard Shamaje Gerard nawe yari inkotanyi umuhungu wa nyakwigendera nta Shamaje Antoine na Shamaje Gerard yabaye donc yaraje ubutegetsi bugifatwa marakanya gato mu Rwanda arahunga nawe ajya hanze igihango yakibayemo nyuma za gusubira mu Rwanda ubusinza makuru ye ariko ntiyigeza akurikiranwa kuri ibyo byaha byuko yabaye mu gihango mushayidi rero iki cyaha donc Pacifique yigeze kubivuga ko yabaye mu gihango icyo gihango harimo abantu benshi na za FDLR zari zirimo nandi donc imitwe itandukanye yari iri hanze na FDLR donc bari mu gihango niba nibeshya wenda bajazo nabandi na ba Pacifique baza kumfasha bakabigororaho nibeshye naba mvuze ibitari byo babikurikira None ubushinjacyaha rero muri iki cyaha bwavuze ngo ubushinjacyaha bwavuze ko mu gihe yari mu muzamashyaka zinyuranye na FDLR yari irimo akaba yaragiye azibera umuvugizi ubushinjacyaha umushinja ko yakoze icyaha cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba kuko mubo yavugiraga harimo na FDLR naho nga mwibuke yuko mu Rwanda bavuga ko FDLR ari umutwe w'iterabwoba ngo kubera ko leta z'ubumwe za Amerika zawushyize kuri liste y'imitwe ikoresha iterabwoba noneho mu Rwanda naho bahita bemeza ko ari umutwe w'iterabwoba ubwo rero icyaha cya mushayidi nuko yari mu gihango na FDLR yari irimo icyo ibita byitwa icyaha cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba naho ngaho cyakora urukiko rwasesenguye icyo kibazo mu buryo bukurikira ni ngombwa kureba niba gukorana na FDLR nkuko ubushinjacyaha bubimurega bishobora guhanwa n'ingingo y'ijana 164 y'igitabo cy'amategeko ahana ibyaha ubwo ndavuga ni itegeko ryakurikizwaga icyo gihe ntabwo ari ryo rihari niba bishobora guhanwa n'ingingo y'ijana 164 y'igitabo cy'amategeko ahana ibyaha nubwiye ingingo ihana icyaha cyo kugirira nabi ubutegetsi buriho hakoreshejwe iterabwoba rikomeye terorisme iki cyaha ntigihama mushayidi deo gratias kubera ko ubushinjacyaha butagaragaza ko
mu kuba umuvugizi w'impuzamashyirahamwe w'impuzamashyirahamwe na FDLR yari irimo hari ibyo Mushayidi Deogratias yavuze cyangwa yakoze bishyigikiye ibikorwa by'iterabwoba bya FDLR bityo iki cyaha kikaba kitamuhama hashingiwe no ku mategeko asanzwe aho ngaho icyo ngicyo bakimukuyeho kubera ku rukiko rwasanze kuvuga ngo ya hari ibyo yahubiyemo na FDLR ubwabyo ibyo bidashobora kumuhindura umunyabyaha ku cyaha cyo kwamamaza ibihuha bigamije kwangisha rubanda ubutegetsi buriho cyo gihe urukiko mu myandikire y'urubanza urukiko rwavuze ko muri icyo gihe ari mu gihugu cy'Ububiligi Mushayidi Deogratias yagiye atangaza inyandiko zinyuranye ari z'ubushinjacyaha buheraho bumurega icyaha cyo gukwirakwiza ibihuha bigamije kugirira nabi ubutegetsi buri ubu naha twicaye muri Zoom ibi turi kuvuga tugeze Kigali natwe iki cyabayita bakidukurikirana uko turi gukora ibikorwa ngo byo kwangisha rubanda ubutegetsi cyangwa se gukwirakwiza ibihuha bigamije kwangisha ubutegetsi buri iyo niyo myumvikanire y'iki cyaha gyewe njya mbona ko ari n'ikintu kitabereye kuba kitagombye kuba gishyirwa mu mategeko muri iyi si tugezemo y'imitekerereze igezweho kuko ni icyaha antidemokratike ni icyaha kibangamira uburenganzira bw'abantu kwisanzura mu bitekerezo kuri iki kibazo rero urukiko rwasesenguye mu buryo bukurikira mu gusobanura aho ubu burenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo by'umuntu bugarukira ubwo ni inyandiko z'abahanga urukiko rwifashishije abahanga mu mategeko batandukanya kugaragaza igitekerezo cyo bise opinion no kuvuga ibintu biriho cyangwa uko ibintu bimeze fact umuntu uvuze igitekerezo cye akaba atasabwa kugaragaza ko ari ukuri akaba atasabwa kugaragaza ko ari ukuri kugira ngo icyaha kimuveho ahubwo yemerewe gutanga igitekerezo cye kuko cyumva kandi ntagikurikiranyweho keretse iyo ibyo avuga bibaye bitutsi cyangwa gusebanya cyangwa ikindi amategeko amubuza ariyo mpamvu ntawagira uburenganzira bwo gushishikariza abantu kwanga abandi cyangwa gutsemba abandi n'ibindi ibyo ni opinion urumva ko urukiko rwabisobanuye mu gihe twebwe ibituvuga dushobora kubikurikiranwaho hari urubanza rwaciriwe mu Rwanda rusobanura yuko ibyo umuntu yavuze ibitekerezo bye apfa kuba atagize uwabangamiye ibyo ngibyo atagomba kubikurikiranwaho ariko n'uyu munsi abantu baracyabikurikiranwaho ibyo babisobanuye kubyo bita opinion noneho bajya kubyo bise ngo kuvuga uko ibintu biri le fait cyangwa fact abo bahanga mu mategeko bavuga ko uvuze ibintu bishobora gutuma abaturage basubiranamo icyashobora kwireguza no kugaragaza ko ibyo avuga ari ukuri umbabarire harimo aperturbation hano hari ibintu by'abapalestiniya biri kubera iruhande rwanjye niyo mpamvu wumva wenda ibintu bisakuza mihangane abo bahanga mu mategeko bavuga ko uvuze ibintu bishobora gutuma abaturage basubiranamo icyo ashobora kwireguza no kugaragaza ko ibyo avuga ari ukuri bavuga kandi ko mu gihe ari umunyapolitike iyo avuze ibintu abandi banyapolitike batabyemera ari bo bagaragaza ko ibyo avuga atari ukuri ariko nkuko umushinjacyaha bivuga hakurikijwe amategeko y'u Rwanda Mushayidi Deogratias ntiyafatwa nk'umunyepolitike hashingiwe ku itegeko ngenga nimero 16 akarongo 2003 ryo kuwa 27 z'ukwa gatandatu 2003 rigenga imitwe ya politike n'abanyepolitike kuko risobanura mu ngingo yaryo ya mbere k'umunyapolitike ari umuntu wese ukora ibikorwa bya politike bigamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage bose n'amajyambere y'igihugu
bagamije kugera ku butegetsi mu nzira za demokarasi n'amahoro yaba bikora ku giti cye cyangwa binyujije mu mutwe wa politiki bityo ibyo Mushayidi Deogratias ashinjwa n'impamvu yireguza bigomba gusuzumwa harebwa niba ari igitekerezo opinion cyangwa niba ibyo avuga ari uko ibintu bimeze fe ahangaha reka matinde gatoya urabona basobanuye bafashe icyo bita gutanga ibitekerezo bagabanyamo ibyiciro bibiri bavuzanamo opinion ni ukuvuga uko umuntu abona ibintu bakavuga ko mu gihe udatukanye udasebanije ubundi utagombye kubikurikiranwa iki ni inyandiko y'abahanga urukiko rwagendeyeho ntago ari uko urukiko rwabibonaga bifashishije inyandiko y'abahanga barongera baravuga bati hari ukuvuga ibintu noneho biriho refe noneho bavuze ngo kuvuga uko ibintu biriho ngo iyo ubivuze uri umunyepolitike icyo gihe abandi banyepolitike bagenzi bawe batanyuzwe n'ibyo uvuze nibo bafite inshingano yo kukuvuguruza ntago ari ugomba kubikurikiranwa ahubwo abandi banyepolitike baraza bakavuga bati ibyo uvuze si noneho kugira ngo bakuremo Mushayidi ahangaha bahita bazana itegeko baravuga ngo Mushayidi si umunyepolitike ngo kubera iki kubera ko atemerewe gukorera politike ku butaka bw'u Rwanda noneho icyo ngicyo urukiko ruhita rukigenderaho ruravuga ati noneho ubwo Mushayidi ibyo yabivuze atari umunyepolitike wemerewe gukorera ku butaka bw'u Rwanda ubwo ibyo yavuze noneho ni ibikorwa byo gukwirakwiza ibihuha ngaho bahereye bamuhamya icyo cyacyo gukwirakwiza ibihuha bigamije kwangisha ubutegetsi kubera yuko karitiye y'umunyepolitike banze kuyemera none suko gusa yari hanze y'igihugu na Victoire uri mu Rwanda ntago yemewe nk'umunyepolitike ntago bamwemera ngo kuko nta burenganzira donc abifitiye hari uko bavuga ko yamwe n'ibya ariko hari no kuba ishyaka rye ritemewe mu Rwanda buriya nawe ngo ntago ari umunyepolitike naho ngaho niyo myumvire urukiko rwagendeyeho ruhakana karite y'umunyepolitike Deo Mushayidi noneho ibyo yakoze babifata mu rwego rw'umuntu usanzwe ibindi byaha bamuhamije ntago urubanza ni rurerure ntago twarujyamo rwose kereka dushaka kurara ahangaha reka nge noneho kuri cyacyaha cy'ubugambanyi uko nicyo bamuhamije ndagira ngo tujye byose ibyo urubanza ni urubanza rurerure ntago twajyamo rwose reka turebe kubyerekeye icyacyo cy'ubugambanyi ya ni paragraphe ndumva barwi niba bashobora kuba barufite babibona paragraphe ya 36 ihangane ndabisoma byose ingingo yi ni abafite urubanza ni page ya 20 ubwo ndahera kuri paragraphe ya 36 ingingo y'ijana 64 y'igitabo cy'amategeko hano ibyaha mu Rwanda ari nayo ubushinjacyaha bushingiraho burega Mushayidi Deogratias ubwinjiracyaha bwo kugirira nabi ubutegetsi buriho hano urukiko bagiye baburana noneho bagasanga ibyaha dosiye ubushinjacyaha uko bwayiteruye birimo birahindagurika mu rubanza twatangiye tuvuga ko bamurega ibyaha byo kugirira nabi ubutegetsi noneho hagati baza kugeraho baravuga bati noneho ibikorwa barabibura ariko baza gukora icyo bise ngo tentative icyo mu kinyarwanda twita ubwinjiracyaha tentative baravuga ati noneho nta bikorwa byo kugirira nabi ubutegetsi bihari urabyita tentative noneho ubwinjiracyaha abari kubushinjacyaha bubigira kuko bari bamaze kubona uko bazanye dosiye atari ko imeze aha rero niho bavuze ngo ubwinjiracyaha bushingiraho burega Mushayidi Deogratias ubwinjiracyaha bwo kugirira nabi ubutegetsi buriho
ihana umuntu pardon Valentin sore kuguca mu ijambo ko gusubiza inyuma ntabwo numvise nsubiriramo page urubanza ndarufite ni page 20 okay merci page 20 urupapuro rwa 20 kanze atari yes narindimo mvuga ni ubwinjira cyabwo kugirira nabo ubutegetsi buriho ihana umuntu ukoze icyacyo kugirira nabo ubutegetsi buriho akoresheje imbaraga ba reka nongeye ntangire ingingo y'ijambo 64 y'igitabo cy'amategeko hano ibya mu Rwanda ari nayo ubushinja cyaha bushingiraho burega mu Shahidi Deo Gratias ubwinjira cyabwo kugirira nabo ubutegetsi buriho ihana umuntu ukoze icyaha cyo kugirira nabo ubutegetsi buriho akoresheje imbaraga ni ukuvuga iterabwoba rikomeye terorisme intambara force armée cyangwa izindi mbaraga zose naho ingingo y'ijambo 65 y'igitabo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda ihana ubugambanyi compro bwo gukora iki cyaha ingingo y'ijambo 69 yo ivuga ko haba habaye ubugambanyi iyo umugambi wo gukora icyaha waganiriweho kandi uke okay pardon barimo baransaba kuvuga buhoro navugaga cyane ijambo 69 y'iki gitabo yo ivuga ko haba habaye ubugambanyi iyo umugambi wo gukora icyaha waganiriweho kandi ukemeranywaho n'abantu babiri cyangwa benshi il y a compro dès que la résolution d'agir a été concertée et arrêtée par deux ou plusieurs personnes. Bityo ikigomba kurebwa ni ukumenya niba harabaye hagati ya Mushahidi Deo Gratias n'abagenzi be umugambi wo gukuraho ubutegetsi buriho mu Rwanda hakoreshejwe intambara nk'uko umushinja cyaha bishinje. Uyu mugambi wo gukora iki cyaha uvugwa compro utandukanye n'ubwinjira cyaha tentative kandi nibisabwa kugira ngo icyaha kibeho si bimwe nubwo rero ubushinja cyaha bukoresha ijambo ubwinjira cyaha cyo kugirira nabo ubutegetsi buriho byo mu mategeko siko byitwa kuko iyi cyaha cyo kugirira nabo ubutegetsi buriho kitarakorwa byitwa compro ntibyitwa tentative byaba tentative hatangiye igikorwa cyo gukuraho ubutegetsi ariko ntibigerweho kandi ibyo bitandukanye no kugira umugambi wo gukuraho ubutegetsi compro niyo mpamvu nibyo Mushahidi Deo Gratias n'abamwunganira bavuga ko hagomba kugaragazwa ibikorwa bidashidikanywaho by'intangiriro y'icyaha nta shingiro bifite kuko ibi bisabwa ku byaha bisanzwe infraction de droit commun naho ku byaha bihungabanya umudendezo w'igihugu kuba harabaye kuba harabaye umugambi resolution concertée birahagije ngo bibe icyaha ahubwo ibikorwa byakurikiye uwo mugambi biba impamvu nyongera gihano niyo mpamvu ingingo y'ijambo 65 y'igitabo cy'amategeko n'ibya ivuga ko iyo nyuma y'umugambi hari icyakozwe icyo ari cyo cyose gitegura gushyira mu bikorwa ubwo bugambanyi ushinjwa ahanishwa igifungo cya burundu haba nta cyakozwe gitegura gushyira mu bikorwa ubwo bugambanyi aganishwa igihano cy'igifungo kuva ku myaka 10 kugera kuri 20 kubw'ibi bisobanuro kureba niba hari ibikorwa bidashidikanywaho by'intangiriro icyaha byarebwa mu gihe cyo kugena ingano y'igihano somye ibintu birebire ariko kugira ngo ndezime gatoya urumva hano urukiko rwarakuruye ibintu rubivana mu mugambi wo kugirira nabo ubutegetsi babyita ubugambanyi noneho mu bugambanyi bakavuga bati ubugambanyi gusabira hagije ko abantu babiri cyangwa batatu baba bicaye bakumvikana bati tugiye kugirira nabi ubutegetsi ibyo ngibyo nubwo nta gikorwa cyaba cyakozwe bakwerekana ariko ngo bigaragaye gusa ko bagize ubwo bwumvikana ibyo bwabyo bigize icyaha cy'ubugambanyi jewe Tabita Jazorui twicaye ahantu tukavuga tutariko reka buri ya butegetse tubuhirike ibyo byonyine birahagije guhita byitwa icyaha cy'ubugambanyi reka noneho turebe koko ese ibyo urukiko rwise ubugambanyi koko cyangwa
icyo urukiko rwise kumvikana ku mugambi bimwe mu gifaransa bise résolution concertée ese koko nibyo byabereye mu byo mushayidi ashinjwa reka turebe uko urukiko rwabivuze page 21 nkuko ubushinja cyabo bisobanura umugambi wo kuvanaho ubutegetsi buriho ugaragazwa nuko dore icyo bahereye mu nyandiko yiswe impinduramatwara nyakuri kandi yuzuye igaragara kuri kote 109 icyo twita kote ni uburyo mu Rwanda babara amadosiye y'urukiko umubare w'impapuro nago tuvuga ngo urupapuro rwa mbere rwa kabiri bo bavuga ngo kote ya mbere kote ya kabiri donc ni mvuga kote 109 abantu bumve ko ari urupapuro rw'109 mu nyandiko yiswe impinduramatwara nyakuri kandi yuzuye igaragara kuri kote y'ijana n'icyenda kugeza ku ya 112 mushayidi Deo Gratias avuga ngo twafashe icyemezo gikomeye kandi gidakuka cyo kuvanaho vuba na bwangu ubwo butegetsi gito bukomeje kubuza abanyarwanda amahwemo muri iyo nyandiko kandi umugambi wo guhirika ku butegetsi mushayidi Deo Gratias awugaragaza iyo avuga ngo urugamba twiyemeje kurwana urugamba dushoje ngo awugaragaza yavuga bashyize mu dukubo awugaragaza yavuga ngo urugamba twiyemeje kurwana mu dukubo ubundi ngo urugamba dushoje ubundi ngo icyemezo gidakuka twafashe cyo gusezerera Kagame na Gatsiko kuri kote y'ijana na 13 tukira ahangaha urabona ko bagiye umucamanza yagiye afata muri ibintu ngo byanditswe mu nyandiko y'ubushinjacyaha akabizana kuri izo kote akajya ashyira mu dukubo ngo amagambo umugambi twemeje noza ubundi mu miburanishirize nyakuri birango ruwi urabizi no mu nyiko mpuzamahanga ukora ama procedure uko agenda nta hantu naha umucamanza ashobora gushingira ku bintu bigaragara muri dosiye y'ubushinjacyaha adashingiye mu bintu byaburanywe mu rukiko donc byavugiwe imbere ye muri sala d'audience we ngo agende inyuma ngo age kuzana iby'urukiko by'umushinjacyaha yanditse muri dosiye noneho ngo abishingireho kuko nicyo gituma mu manza tuvuga ko habaho ibyo bita kuvuguruzanya débat contradictoire niba rero wowe umucamanza ugiye gushingira ku by'umushinjacyaha yaguhaye ugiye guca urubanza sur papier donc ni décision ni guca jugement sur papier kandi muri procedure zikurikizwa ntago byemewe nago amategeko y'u Rwanda abyemera ibi rero umucamanza azanaga ngo kuri kote ngo yango handitse ibi nibi ni bitavuzwe mu ntuza muri sale d'audience ngo ababuranye n'ubushinjacyaha babijyemo débat babijyemo impaka ubwajyo ni ikibazo gikomeye niko urubanza rwaciwe nta débat donc bigaragaza ko ha ikibazo cya débat ko yabaga yategetswe ibyo agomba kuvuga noneho barakomeza bakavuga ngo uyu mugambi ugaragarira kandi no mu nteko y'ishyaka Pacte de défense du peuple PDP imanzi mushayidi Deo Gratias yashinze yemera ko we na Karangwa Semushi Gerard na Kwitonda Tade bashyizeho ishyaka PDP imanzi bafite igitekerezo cyo gushyiraho n'umutwe w'ingabo mu gihe inzira y'ibiganiro inaniranye ndetse no gushyiraho umutwe w'ingabo babige ndetse no gushyiraho umutwe w'ingabo babigerageje mu mwaka w'2008 bishyigikiwe na Habyarimana Emmanuel bakiri muri partenariat intwari ariko ngo ntibyabakundiye kote ya 12 nanone urukiko ruragaruka bagaterura iby'ubushinjacyaha bwavuze mu nyandiko ibyo byose bigaragara kuri kote ya 12 bakabigaragara bati dore bigaragaza ya résolution concertée cyangwa se wa mugambi wo kugirira nabi
ubutegetsi bw'u Rwanda. Se mushine we yari muri PDP Imanzi se? Eh yari muri PDP Imanzi ntuza Pacifique yabivuze. Valante harakana nongeraho kuri icyo kibazo cya Emushi yabaye muri PDP Imanzi yaje yabayemo nibyo yararimo ariko yaje ku munota wanyu yaje niwe ntiwibuka se sinzi Pacifique niba giharage yari yatwunganira bamaze gufata icyemezo cyo kohereza PDP Imanzi mu Rwanda ngo yiyandikishe ni se mushi wagiye niwe wagiye kwiyandikisha kamera ibyo nshaka kubwira yazanywe na Mushahidi ariko aza ku munota wa nyuma mbere yuko Mushahidi agenda mbere yuko ajya mu Rwanda ntabwo ndetse habayeho ikintu kimeze nko kutumvikana neza kuri la persona ya Semushi kuko hari abantu benshi batari bamwizeye mu ishyaka ariko Mushahidi yari umuntu uri inclusive ndamuvuga nkaho ari muri kwase ni umuntu uri inclusive ushaka ubusabane bw'abantu ntabwo ashaka kugira ngo aheze kanaka cyangwa kanaka ariko mu ishyaka hari abari bamubwiye bati genza buhoro n'uwo mugabo tubanze tumenye ibye neza yaje ku munota wa nyuma bahita banajyana avara nako nashaka kugira donc akigera mu ishyaka ni nabwo bahise bajyana Mushahidi aburirwa irengero niko nabye donc agezwa i Burundi nessa voilà we ntabwo bajyanye muri Tanzania yasigaye muri Ethiopia. Reka nkomeze kurangiza ku byerekeye uburyo bwo kuvanaho ubutegetsi. Mushahidi Deogratias yemera ko inzira ya mbere PDP Imanzi ari iy'ibiganiro ariko akavuga ko inaniranye hakoreshwa umutwe w'ingabo kandi ko uwo mutwe bigeze gushaka kuwushyiraho mu mwaka w'2008 bishyigikiwe na Habyarimana Emmanuel bakiri muri partenariat intwari uretse ko bitabakundiye. No mu myanzuro ye Mushahidi Deogratias yemera ko we na bagenzi be bari bafite igitekerezo cyo kurema une force de resistance armée mu gihe byajyaga kugaragara ko dialogue idashoboka. Nubwo bitabashobokeye bigaragaza inama cyangwa ngo bigaragaza inama muri parenthèse resolution yo gukuraho ubutegetsi hakoreshejwe intambara. Abahanga mu mategeko basobanura ko icyaha kiba cyakozwe niyo umugambi waba washyirwa mu bikorwa hari ibindi bibaye le crime constitué même si la résolution est conditionnelle ou elle est assortie d'un terme incertain. Baberekanaho babikuye muri encyclopédie ya Darroze. Bityo kuba Mushahidi Deogratias na bagenzi be bavuga ko bazakoresha intambara ari uko ibiganiro binaniranye ntibibuza kuba icyaha. Kuba ibisobanuro byatanzwe muri mugika kabiri gatatu by'ikigika mu bice kimwe kabiri gatatu by'ikigika icyaha cy'ubugambanyi bugamije kugirira nabo ubutegetsi buriho gihama Mushahidi Deogratias. Reka nsoreze aho ngaho kuri iki cyaha. Muri make ngibyo ibifungishije Mushahidi Deogratias burundu ni ibiganiro byagiye biganirirwa muri PDP Imanzi. Iyo PDP Imanzi nk'uko nabivuze Semushi yagiye i Kigali ntibigeze bamuhungabanya kandi ntiyagiyeho wenyine harimo n'abandi ba PDP Imanzi bari. Ubwo rero kuvuga ngo muri PDP Imanzi haganiriwemo ko inzira y'ibiganiro ninanirana hazakoreshwa intwaro ibyo ese ni umugambi bari bicaye bacuze baravuga bati noneho turemeranije cyangwa ni ibitekerezo bahanaga bunguranaga inama nk'uko twatuganiye hano se murabona inzira y'u Rwanda ni nk'uko nahura n'umuntu nkavuga ariko buri aho utegetse nitutaburasa ntibuzatuvira mu nzira ubu naba nakoze icyaha cy'ubugambanyi byarangiye. No iyi nuze interpretation urukiko rwatanze ntago ari kuko umugambi nuwo ni igihe mwicaye noneho mukawiga resolution mukanatekereza n'uburyo ushyirwa mu bikorwa
nubwo wenda icyo gikorwa kitaza kuba ariko hakaba hagaragazwa uburyo ushyirwa mu bikorwa iki cyane ko cyari kimeze mu ngingo y'ijana 65 ijana 64 ijana 65 ijana 69 ya code penal ya yo mu 1977 kuko niyo code penal yakoreshwaga mu Rwanda kugera mu 2012 aho habereye ivugurura ry'amategeko icyo cyaha cy'ubugambanyi ntago bongeye kukirekipera nkuko cyari cyanditse muri code penal yo muri 77 ubu icyaha cy'ubugambanyi reka nsome uko cyanditse mu itegeko ryatowe ryo mu 2018 kwari ryo mu 2012 ryaje gusimburwa n'iryo mu 2018 reka mwumve uko bavuga icyaha cy'ubugambanyi mu ngingo y'ijana 91 mu itegeko dufite ubu ngubu ryo mu 2018 iravuga ngo ubugambanyi umunyarwanda wese ukoresha iterabwoba imvururu igitero cyitwaje intwaro cyangwa gukangisha kugira nabi ushaka komeka urwanda cyangwa igice cyarwo ku gihugu cy'amahanga iyo ni po ya mbere po ya kabiri ubu umunyarwanda wese ugerageza gushyira Repubulika y'u Rwanda cyangwa igice cyayo mu bucakara bw'igihugu cy'amahanga po ya gatatu urwanya leta akoresheje intwaro abakozi cya iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenza imyaka 25 urumva bya bindi twise compromis ya resolution gusa kuba abantu bakwicara bakiganirira basanze atari ibintu bigezweho muri monde turimo uyu munsi basanga ari ibintu abera ibintu abizif ibintu byo guhungabanya abantu niki ntibigeze babirekepera mu mategeko bashyizeho yasimbuye code penal yo muri 77 bivuze kandi umve icya cy'ubugambanyi ko baravugaga ngo compro gusa kuba abantu baganira gusa ariko kandi tunibutse ko biriya ni ibintu byaganirwaga mu ishyaka rya politiki akagatsiko erega no kuri za Facebook twirwa natwe tubyandika rimwe na rimwe bikaducika tubabuti bari abagabo ni batabarasa ntibazava mu nzira ubwo onterime yiri yitegeko ryo ya code penal yo muri 77 twaba twakoze icyaha cyo kugambanira leta cy'ubugambanyi cya compro kubera gusa kuvuga isofiyo kuba ngo mubiganiyo muri babiri ariko noneho basanze kuko amategeko agenda ahinduka bitewe n'uko ibihe bihinduka basanga ibi bintu ntago bikigezweho sehabera sehabizif babikuraho ubu maze gusoma uko ingingo y'ijana 91 yo muri code penal yo mu 2018 babivuga ibyo bintu ntago babigaruriyemo ari nayo mpamvu tuvuga tuti ibintu umushahidi afungiye ni ishyano kuko iriya ni ingingo mu bintu bya droit de l'homme harimo ingingo oppressive arije abantu bazana icyo twita redisposition legal ariko ziri oppressive zikajya mu mategeko nkabiriya byo kuvuga ngo kwamamaza ibihuha bihungabanya leta donc nukubuza abantu uburenganzira bwabo bwo kuvuga nta mu bihugu demokratike nta gushobora gusangamo ibintu bimeze kuriya mu mategeko yabyo rero no kuba umushahidi afungiye ikintu uyu munsi kitanacyanditse mu mategeko u Rwanda rukoresha uyu munsi ubwabyo ni ikibazo nabyo bagombye kureba bati uyu muntu niba anandika nibarwa zo kubwira president nkuko babarira abandi nanjye mbabarira ntibabyiteho ariko nibyo afungiye ntibikibarizwa mu mategeko u Rwanda rugenderaho uyu munsi ibyaha yahaniwe byo gukoresha inyandiko mpimbano cya imyaka 7 yahanishijwe yararangiye biriya byaha bya hari nibutse gatoya yari yarezwe n'icyaha cyo gukingenga bitekerezo ya genocide n'icyaha cyo gukwirakwiza ibihuha biriya byaha nabyo babigezeho baravuga bati no ibyo yavuze ni ibitekerezo bye bwite kuri genocide kuri iki kandi yari afite uburenganzira bwo kubivuga ariko mu rwego rwo kugira kuko bashakaga kumuhana bahita babyimurira mu byaha byo kukwirakwiza
ibihuha bigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu manga cyangwa no kuri rubanda ariko nabyo bigihano bamuhaye kuri icyo cyaha cyararangiye donc no kuvuga ubu arimo ari mu gihano cy'akongoro cy'ubugambanyi gusa ko yicaye muri PDP n'abagenzi be bakungurana inama bati turabona inzira y'ibiganiro nidakunda tuzashyiraho umutwe wo kurwanya leta ngibyo byafungiwe ariko nanibutsa yuko icyo cyaha uyu munsi kitakibarizwa no mu mategeko y'u Rwanda n'abashoreje aho ngaho wenda tukakomeza Wow. Valentin ndifuza kukubaza akabazo niba ntaciye mu ijambo Tabita. Oya, komeza rwi. Icyaha cyose kigira hari condition, hari elema z'ingenzi kugira ngo icyaha kitwe icyaha. Hariho l'intention no kuvuga ngo ubushake bwo gukora icyaha hakaba noneho elema iri materiel no kuvuga ngo hari igikorwa iki niki kigomba kuba cyabaye pose kugira ngo ya intention ishyirwe mu bikorwa noneho hakaba na lien de causalité no kuvuga ibyo bintu byombi bigomba kugiraho bihurira kugira ngo bikore icyaha ariko nkuko tubwiye mu Rwanda mu mategeko yo mu Rwanda hariho za exception zihana intention yonyine no kuvuga ngo gutekereza cyangwa kwifuza cyangwa kuvuga ikindi kiniki ukavuga uti nge nifuza ko Kagame apfa cyangwa ubutegetsi buvaho mu Rwanda no rugero bigahinduka icyaha muri Capresi watubwiye ibya mushahidi no gukora umutwe w'abagizi ba nabe cyangwa gushaka gukuraho ubutegetsi ibyo bakabigira icyaha ariko kandi mu itegeko nshinga ry'u Rwanda rigarantisa la liberté d'expression no kuvuga ngo uburenganzira bwo kuvuga icyo utekereza nifuza yuko akwelabora gatoya ahangaha kugira ngo buri muntu wese yumve aho amategeko yiciwe hagati aho ngaho n'uburenganzira bwa mushahidi bwo kuvuga icyo atekereza uburenganzira bwa politiki nk'ishyaka rya politiki ukuraho ubutegetsi ishyaka rya politiki nicyo rimaze rya opposition rishinzwe gukuraho ubutegetsi niyo iba objectif yaryo kandi byemewe n'amategeko ese mushahidi yaba hari ahantu yigeze ahamwa no gufata intwaro cyangwa n'igikorwa iki niki cyo kuba yaratangiye igikorwa cya gisirikare cyo gukuraho ubutegetsi hari ikintu ubutegetsi ubucamanza bwigeze bumuhamya igikorwa iki niki cyangwa ubushinjacyaha bwigeze butanga ibimenyetso muri urwo rwego nagira ngo udatinze mu magambo yorohewe buri wese udusobanurire ahantu yari yandokoza rite ahantu ubutabera bwashoboye guhamya mushahidi igikorwa iki niki cyo gutangira des activités zo gukuraho ubutegetsi bya gisirikare urakoze Rui reka nongere ngaruke kuri bya byaha ubushinjacyaha bwari bwamureze twavuzemo icyaha cyo gukorana n'umutwe n'imitwe y'iterabwoba sibyo twavuze yuko bakimukuye kuko urukiko rwasanze ngo kuba yari muri mu mpuzamashyaka cyangwa impuzamashyirahamwe irimo na FDR ubwabyo ibyo bitabibi atabikurikiranwaho atari icyaha kuba byonyine yari munoza aho ngaho ahubwo ubonye banamuhamye iki ngiki wenda iyo baza no kumuhamya iki wenda byari kugira ishingiro ikindi icyo kurema umutwe w'ingabo bakiburiye ibimenyetso bakiburiye ibimenyetso ibimenyetso birabura noneho
hari umugambi gusa byanze bikunze wo kubonera icyaha mushahidi kandi kimufunga ubuzima bwe bwose nibwo abacamanza bagiye kugerageza gushakishiriza muri biriya bya compro noneho basanga code penal yo muri 77 irabavantaje irabaho opportunity yo kubikora kubera ko jewe iriya ngingo y'ijana 69 yo muri code penal yo muri 77 nyifata nka disposition c'est antidémocratique niko jewe nayifata ni oppressive c'est inconstitutionnel voilà oui kuko nizantuza harimo ama disposition aba mu mategeko ugasanga bereyeho gusa gutsikamira abantu cyangwa gutera abantu bwo nta kindi kintu abamaze ayo ngara noneho nikimenyimenye niyo mpamvu navuze iyo ngingo ntibigeze bayirecupera muri code penale dufite uyu munsi ibayigaruye noneho hari ikintu rero bavuze baravuga ngo kuri biriya ngo byo kumvikana ku mugambi resolution concerte baravuga ngo kuko icyacu ubugambanyi kiri ngo mu byaha byitwa muri kategori y'ibyaha byitwa guhungabanya umudendezo wa leta ntago bigomba gufatwa mu byaha tumenyereye twita droit commun donc ibyaha bya droit commun ni ibingibi kwiba kugira gute sagarira abantu mu buryo butandukanye n'ibyo bita droit commun noneho basanga ngo ni byaha bifite uburemere icyo gihe rero kuri mwe nibyo byaha za intention nubwo nta gikorwa materiel cyaba cyakozwe igikorwa gifatika ariko za intention zirahanwa urugero ni nka ni nk'uko byaha bya genocide par exemple biriya twita conspiracy ni intention de commettre le genocide irahanwa mu mategeko mpuzamahanga. Reka gato utarajya kure nguce mu ijambo gatoya ndifuza yuko udusobanurira ahantu icyo cyaha kidafite elema materiel bahana intention elema intentionnel gihabanye na n'uburenganzira constitutionnel bwo kuvuga icyo umuntu atekereza. Oui, bibire. Ahantu bwa mbere ngewe mpagarara nuko banze no kukireke. Donc ntago code penal icyo cyaha nibigeze bakigarura muri code penal dufite uyu munsi. Voilà, déjà icyo ni kimwe. Ariko noneho il y a aussi la constitution qui garantit la liberté d'expression et muturage. Voilà. Justement kuko ibyo mushayida regwa ngo byo gushaka gukuraho ubutegetsi yifashishije intwaro nibyo yaganiraga nabandi banyamuryango ba PDP. Iya u Rwanda rwari ruhangayikishijwe rukabona ku mudendezo warwo ko kuri mukaga kubera ibyo PDP yavugaga cyangwa baganiraga babara nakoze na manda bakazohereza no mu biri ginanda abanyamuryango bose ba PDP bari bagasaba ko bafatwa bakohereza impapuro mpuzamahanga zo kubafata kuko umutekano w'u Rwanda ubangamiwe ariko icyo ni akantu donc ni ingingo yo kubuza abantu bwisanzure kuko ibyo mushahidi yavuze nanjye uyu munsi rwose ndabivuga uretse nawe na Karangwa Semushi bari kumwe aba hagati y'u Rwanda na Congo nta kibazo afite mu Rwanda nta wigeze amwenketa kandi yari muri iryo shyaka bari muri uwo mugambi kumwe nta nubwo u Rwanda runafite na ambasade mu Bubiligi n'imibanire ikomeye mu Bubiligi ntibigeze bandikira igihugu cy'u Bubiligi aho izo nama zabereye kuko baravuga ngo bari mu Bubiligi ntibigeze bandikira leta y'u Bubiligi bavuge bati hariho abantu bashaka kutugirira nabi. Biriya ni ibitekerezo n'ibyaha bibereyeho bishyirwa harimo ibyaha bibiri icyacyo cyo gukwirakwiza ibihuha bigamije kwangisha ubutegetsi nta gihugu kigezweho cyiyubashye ushobora gusangamo iryo tegeko. Iki cyacyo ubugambanyi compro uko cyari cyanditse ntahantu ushobora kugisanga. Nta hantu kuko ni ibyaha bibangamira imitekerereze
niki none se kuki babwiye musha bageze kucyacyo gukorana no mutwe w'iterabwoba bakavuga ngo kuba yari ahane FDLR iri ibyo ntago bigize icyo bitwaye byo bakaba barabonye byoroshye ari ibisanzwe kandi FDLR ni umutwe wa gisirikare kandi leta y'u Rwanda irega ko ukoresha iterabwoba ariko byo baravuga bati kuba yari mu gihango byo nta kibazo tubibonamo nacyo bidutwaye ariko kuba yaravugiye muri PDP ngo turabona gatsiko kagomba kuzavaho nikatemera ibiganiro dushobora kuzakoresha intwaro byo bihise bibishyano ryo gufungisha umuntu igihano cya burundu noneho muri kwa kundi nasomye ingingo y'ijana 191 ya code penale dufite uyu munsi yo kucyacyo ubugambanyi noneho maximum ya peni hari ni imyaka 25 noneho nta nubwo hanahanwe intention gusa yo kuba umuntu yavuze yatekereje bahana noneho materi ibikorwa byakozwe bitabaye mu gihe mushahidi we yanahaniwe n'ibintu bitabaye ngaho ikibazo rero akandi gato nshaka yuko ubwira abantu bakakumva neza ni ikibazo cya procedure n'uburyo yafashwe twabonye isaga ya Rusesa abagenejo bundi icyatumye amahanga mugendaho igihe cyose ntabwo ari uko bahakanaga ko hari ibyashobora kuba yarakoze ntabwo twirwa tugera kuri urwo rwego ariko iyo habaye une erreur de procedure umuntu agafatwa n'urugero mu buryo budakurikije amategeko Rusesa abagina yarashimuse iyo wafashe umuntu gutyo ntabwo urubanza rushobora kujya muri fongo bajye kudiskita kubyaha ubwabyo icyo kibazo cya procedure kitarabanza kuba resolve na mushahidi rero uburyo yabaye extradé entre guillemets kuva i Burundi ni ibintu binyuranije n'amategeko nta kintu wabitubwiraho kubijyanye n'urubanza rwe nyuma no kuntu yaje gukatirwa ya urumva yarabivuze si hano mu rubanza iyo aspe ndumva itaragaragayemo ariko sinzi niba ari uko abacamanza batayihaye agaciro niba mu rubanza bitaraburanywe ntago mbizi avoka we yigeza abirezinga yigeza abizana icyo yagombaga guheraho mbere y'ibindi byose justo muri kopi y'urubanza byose ni ya spesi nigeze sindumva itarimo ntaho nayibonye ntayirimo sinzi niba ari uko byatewe n'umwavoka sinshatse kumuvugaho ndanamuzi Simon Amedaye ariko hari ibintu mbona ko nk'umwavoka wiyubashye yagombaga kubanza gutangiriraho uburyo umuntu yafashwe kuko nishimye kuva muri Tanzania i Burundi kuko Tanzania yaramufashe imwohereza i Burundi u Burundi mbere yo kugira ubundi extradition uko bigenda hagombaga kumugeza mu mategeko y'u Burundi bakareba bagasuzuma ko ari ku butaka bw'u Burundi mu buryo bunyuranyije n'amategeko noneho aba hari ubusabe bw'u Rwanda bwo kumwoherereza u Rwanda rwarasabye bakabisaba binyuze mu mategeko bakareba amakonvensiyo ya extradition bafitanye n'ibindi bakabikwiye ibyo nta byabayeho memarerezo ndumva muri uru rubanza ntabwo ari Maître Christophe ari Maître Mutembe prote bose nta hantu nabonye ndumva nta mu byo nasomye nta hantu nigeze mbona babizamura kandi nabyo byabyo ni ikibazo gikomeye ariko nongere ngaruke hano nongeye kuvuga yuko nta débat kwa kundi cyo twita ivuguruzanya mu rubanza débat contradictoire kuri iki cyacu ubugambanyi nta cyabaye kuko iyo biba byarabaye umucamanza aba yarabyanditse muri iyi kopi y'urubanza nta birimo umucamanza yagendeye ku by'umushinjacyaha yamuhaye uko yabimuhaye urabizi ko muri procedure bitabaho kuko none so audience yabimaze iki abantu kuza kuri imbere baba bimaze iki niba umucamanza ashobora gufata uko dosiye umushinjacyaha yabimuhaye yarangiza akagenda ki kwa kundi kujya kuburana imbere byaba bikimaze iki nta kintu byaba bikimaze kandi nta nubwo ari nako amategeko y'u Rwanda biteganya amategeko y'u Rwanda
avuga yuko urubanza rubera mu ruhame ababuranyi bose bahawe amahirwe yo kwiregura. None hano tubonye kuri iki cyaha cyafunze mushahidi burundu, umucamanza yagiye ashivuga ngo kote ijana n'icyenda, kote yikiri muri dosiye y'ubushinjacyaha, kote ya cumi na kabiri, ubushinjacyaha bwavuze bwerekanye ibi n'ibi n'ibi n'ibi, bivuga yuko bitigeze biburanwaho muri odiyanse. Umucamanza arangije ahita yicara. Umucamanza irafe office de yakoze nk'umushinjacyaha. Oui, ni umushinja yabaye umushinjacyaha neza. Bigaragara yuko en fait en conclusion bigaragara yuko urubanza rwa mushahidi rwapfuye muri fond no muri procedure. Byombi. Nta nubwo byagomba kugera mu kuburana ibyo ngibyo byo gutera igihugu cyangwa sinzi uko babyise, bagomba kuba barabanje gukemura icyo kibazo cy'uburyo yafashwe, ariko ntibyigeze binavugwaho. Ubwo ni utwo tubazo nari mfite, reka nawe kwizimba mu magambo komeza, cyangwa n'undi ufite ibibazo. Navugaga nti reka ndeke abandi bavuge nabo. No presentation yanjye yari yo ngiyo. Yari nziza ariko. Yego Ariane. Je n'ai pas de proposition parce que tu vas bien chimer au niveau légal et ce serait compliqué. Ariko n'ai pas de proposition à la radio iteme nimba mushobora nkugukata aka iparti ya Valentin Maître Valentin avouze mukai publia, donc ari uduce kubera ko ni ngumenye ko en fait inkurikije ibyo avuze mushahidi afunzwe illegalement. Ni illegalement parce que lui arabivuze procedure yapfuye kuri fond no kuri procedure, kandi inkurikije ibyo Valentin yavuze, yavuze ngo igihano bamuciriye cya burundu nta nubwo giteganywa n'amategeko ukurikije ibyaha bamureze. No, Ariane, icyaha icyo mu mategeko ya kiriya gihe byari byanditse, ariko itegeko rihana ibyaha mu Rwanda ryaravuguru. Icyo nerekanaga yuko iriya ngingo iri abusive, nta nubwo bigeze bavuga bati reka tuyigarure mu mategeko tugenderaho uyu munsi, nta yikirimo. No, kuzi icyaha cy'ubugambanyi uyu munsi nta nubwo banareba gusa ngo kuko yatekereje resolution concerte yabivuganye n'abandi, ahubwo bareba za ibikorwa byakozwe des actes posés nizo zihano. Noneho igihano maximum gishobora uwakora icyo cyaha cy'ubugambanyi uyu munsi ni imyaka 25 y'igifungo, naya burundu ntigihari. Voilà. Donc na cyangwa musaga cyako akagaci muri ibyo byose avuze ni conversation ye na Rubi, kugira ngo abantu babyumve neza, kuko nibwo bwa mbere numvise kubisobanutse neza. C'est illégal en fait, ntago agombaga kuba muri prison na gato. Donc muri cyo nabasaba murakoze. Murakoze cyane Ariane, nizere ko aba ku buhanga bw'ibyuma bumvise ubusabe bwawe, ubwo barabidukorera. Ndagira ngo jyewe mbasubize gato ku kintu mwavuze ngo cy'igihango. Ndagira ngo mbabaze, muri icyo gihango koko FDLR yarimo? Oui, FDLR yarimo. FDLR mu gihango yarimo, abagitangiye umvise ntuza, donc mu bantu batangiye igihango ntago mbazi neza umuntu yazirasenya, ariko FDLR yari irimo, nabakaje guhakwa Valence bari barimo, nuza bari aba major ntashamaje Gerard bose bari barimo, bari bari mu gihango. Donc ntago ari amagambo. Donc abo bose nta numwe wakurikiranywe. No, Gerard yatashye mu Rwanda ntashamaje. Kaje guhakwa nawe nubwo yagize ibibazo mu bucamanza, ariko ibyo byo kuba yarakoranye na FDLR nta kibazo cyo babimurezeho.
no icyo gihango cyabayeho na FDL yakibaga mu byo ni ibintu byabayeho wenda babizi kuturusha bazabivuga ariko ni ibintu byabayeho bizwe uyu Karangwa Semushi Semushi ndibuka yigeze kuzino kera cyane hashize igihe mu gihe Kabera Siri yaramaze kwicwa yaje mu bihe barumuna ba Siri Kabera bari bahunze ntabwo nibuka neza niba barinjiranye muri Canada ariko Semushi yaraje baje hano aho ntuye Semushi ntabwo yahatinze yahise yongera aragenda avuga ngo umuryango w'iri Burayi avuga ko abusanzeyo ubwo rero birimo biranyereka ko nkurikije uko mwamuvuze ndabona ko afite yari yinjiranye nabona umuntu abakabera Asieri ubwenda bari babamushinze bati akurikirwa neke tumenye ibyo bari mubyo simbizi ubwenda yabuze icya neka I don't know asubirayo sinyeka ko yigeze abona nta nubwo yigeze abona ibyangombwa byo muri Canada ariko icyo nshaka kugeraho nuko ndabibona ko uyisemushi ari ku kazi ko kuneka se gufatisha abanyarwanda nkumbaza ibyo babakora ibyo byose byo kugira ngo bagambane bashimutisha abantu ikiriya gihugu gihugu cyacu buriya butareba bwabo bwose ni mafia ni mafia ariko noneho numvise umukuru wabo babwira ngo ni bifufumange se baracyashobora gukora ubugome kubwicanye niko nabyita ndagira ngo mbasabe niba nta wundi ufite ikibazo yabaza aba bavandimwe rubirugambage na Akayezu baduhaye vraiment aba batubwiye ibintu bikomeye cyane kandi nizeye ko bidufunguye twese kubona bwa butareba buri mu Rwanda abanyarwanda bararenganywa ibintu byaracitse muri kirya gihugu nta kizima na kimwe gihari nubwo tubivuga bakajya bo bakadutuka ngo ariko ngo nta kintu na kimwe cyo gushima noneho n'umukuru wabo yarabyivugiye tibiba abanyarwanda mwese muri bifufu manje muremera mukaceceka ibintu bimugira icyo muvuga barabyivugiye so niba nta wundi ufite ikibazo comment reka tugire message dusoma dufite message nyinshi cyane sinzi ko turi bushobore kuzisoma zose ariko niba mubemereye uburenganzira ubwo twasoma message sinzi Tabita wenda mwareka se tu kuko ibintu nk'ibi sinzi niba uko twakoze ikiganiro ni byiza ariko bidakwiye kurangirira ahangaha akwiye gutekerezwa ikindi kintu cyakorwa sinzi wenda si ngombwa kubivugira aha uko tugiye kuganira ngo hakorwe iki hakorwe ibiki ku kibazo cya Mushayidi ibi nibi tuba tugiye gutanga amakuru ariko jyewe mara nibaza wenda nko ku kibazo cy'inzira y'ubutabera nuko habura organizasyo y'abantu ifatika yabyinjiramo nk'ubu urumva uko urubanza rwe turubona ni urubanza ruri rwambaye ibintu rwose by'akarengane katihishiriye nge njya nibaza ko bishoboka kubijyana mu nzego mpuzamahanga urugero nk'ubu dushoboye kubona uburyo hatangira igikorwa hakaboneka amafaranga hakaboneka ubushobozi kaba twamushakira umuntu umwe uherekeza dosiye ye ikajya muri urugero ikajya muri komisiyo nyafurika y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ihageze nize injustice zikagaragazwa komisiyo ifite ububasha bwo guhita itanga ikirego ikaregera urukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu. U Rwanda rwikuye mu masezerano
aha abanyarwanda uburenganzira bwo guhita bajyana ibirego byabo muri ruriya rukiko ariko hari izindi nzira hari ukunyura muri komisiyo ya Afurika y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ikagaragarizwa za injustice zihari noneho izo injustice bazibona babona zifatika babona ari ibyemezo by'urubanza rwaciwe nabi bagafata icyemezo cyo kuba aribo noneho baregera ruriya rukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu rukorera muri Tanzania rusha kuri icyo kibazo abantu bashobora guhita babaza bati ese ko ingabire we yagiye yo byamaze iki ariko jewe ntekereza yuko mu bintu byatumye ingabire afungurwa nabyo birimo kuba yari yaratsinze leta y'u Rwanda muri ruriya rukiko rukemeza ko ibyaha yakurikiranyweho ari ibyaha atagombaga gukurikiranwaho kuko byari bishingiye ku burenganzira bwe bwa politike ndetse bumugenera n'indishyi z'akababaro nubwo leta y'u Rwanda yanze kubahiriza biriya byemezo ariko iyo pression yabaye mu haye de pression babicisha mu mbabazi asohoka muri gereza nibi rero leta niba yinangiye nibwira yuko ari indi nzira hari izindi action zakorwa gusa bisaba ngo abantu babe bari organize bishyire hamwe kuko turabivuza abantu barabyumvise ubu birarangira bigende biceceka ariko iyo habayeho igikorwa gikomeza biba uburyo bwo guhitura cyangwa gukangura cyangwa kubwira bari abantu ni mukore ibi ngibi ibi nibi nibi nakoze niba mumpaye ijambo ashazo yego niba mumpaye ijambo hari nibi ngibi byuko muri iki gihe Rusesabagina nibwo akirekurwa Rusesabagina yarekuwe nkuko ruyabivuze yarekuwe ha kishi ibyaha Rusesabagina yaregwaga ntabwo yabihakanaga kandi koko nibyaha byafatikaga byo kurema uriya mutwe ariko abamufunguje bashyizeho pressure bashingiraga kuri procedure y'ukuntu yafashwe nibyo mwavugaga ngo procedure ibi rero njyewe numva nk'ibi akayeza amaze kuvuga ati harebwa igikorwa mbona uko Rusesabagina yafunguwe ni nako mushahidi yagombye gufungurwa procedure zo gufatwa zabo zirasa avuga ko yasabye imbabazi undi nawe yarazisabye tugomba kubaza impamvu we iletre ye itakiriwe noneho byasobanuwe neza ko bishingiye no ku mategeko amategeko amwe byitwa ko amuhanara yo muri 77 ko ubu ngubu atakiriho ibyo ni ibintu wa mugani twagombye kureba ukuntu hashyirwaho itsinda bakabikurikirana rwose niba harakozwe pressure Rusesabagina agafungurwa hari ibintu byakwe abantu bakwishingikirizaho basaba yuko iyo pressure yaba niba byarabaye Rusesabagina agafungurwa hari ibyaha bifatika bashoboraga kumurega numva ko kuri mushahidi naho iyo pressure yaba agafungurwa sinumva impamvu nibyo nange icyo kintu ndagishyigikiye ko ikiganiro kitahagarara gutya gusa ko twareba duti nkakurwa iki kugira ngo mushahidi nawe nakoze cyane Jazo afete ni nacyo kibazo cyanjye cyanyuma nari mfite ndi bubabaze mwese tukarebera hamwe none murakishubije ubwo rero ndibaza ko bitarangirira ha koko
twareba uburyo wenda mu gikari abantu bakora akantu k'aka group bakabyigaho tukareba icyo gukora. Ngo yenda n'abandi badukurikiye batubwira baduha inama icyo bo uko babyumva n'icyo babona gikwiriye gukorwa. Murakoze cyane. Niba nta wundi twakomeza rero tukareba n'ibyo badukurikiye batubwira. Ni message nyinshi cyane, nta sinkeka ko ndi bubone ndi bushobore kuzicamo zose. Batangiye badusuhuza, mwebwe mwese abaje mudusuhuza murakoze. Uwitwa Bufundo TV yatangiye ati musuhuze Rui Rugambage n'abandi bose. Uwitwa Frost Lusufa Nyiramongi atuzi ko ari byo mushahidi yari bagiranye koko bacyuma na Idamange nibo tuvuga gusa. Jacob irya mukuru ati ndabasuhuje mwese abari mu kiganiro yatuvuze twese urakoze cyane natwe turabashuhuje mwese. Yakomeje ati mushahidi utabariza mushahidi ni ubutwari kandi ni igikorwa cy'indashyikirwa. Yakomeje ati Deo mushahidi sinamumenye ariko nari nzi umuryango we yabaga muri Swiss ari umufrere aho yavuye ajya muri FPR. Tumva ibi byose byavuzwe. Witwa Iveko Rukukumba yavuze ati ikiganiro cy'uyu munsi ni special. Yakomeje ati mukomere cyane bavandimwe turi kumwe ku rugamba. First Lusufa Nyiramongi yakomeje ati kujya muri FPR n'ubwiyahuzi. Iveko Rukukumba yakomeje ati u Rwanda ni rwiza ariko ruyobowe n'abicanyi batagira impuhwe. Witwa Coco Bello yavuze ati bene wabo bo kwa Rwigara ibyababayeho mwari mubikwiye ahubwo ntabwo bihagije wabahaye amata mwabonye icyo mwamwituye. Witwa Recho aravuga ati Mr. Valente how are you able to juggle two shows? Yambonye mu kindi kiganiro niyo mpamvu yambwiye ngo na jump from somewhere to here. Eh wari uri mu yindi show? Oh I see. Okay, Bahati Innocent aravuga ati ari aho kuba nonsense igifufuma ari no kuba ikigarasha wahita miki. Ari ukuba igifufuma no kuba ikigarasha wahita miki. Rachel, my God, Valente, you inspire me. Okay, wabyumvise Valente. First Lusufa Nyiramongi ni ukubera iki umuryango we tutajya tubona batakamba bakwiye kubikora. Okay, twizere ko umuryango we madamu n'abana bakumvise. Wowe ubaza uti bagombye kuba batakamba. Java wa Mungu aravuga ati tabitagwiza ari amakuru mujya mumenya ya mushahidi ku bijyanye n'ubuzima. Gereza yo irababaza turabizi cyane cyane iki gihe cyose, ariko se amagara ye yifasha ate muri rusange? Nta gakuru ningibi ndibaza ko Kabarisa yabivuzeho, n'est-ce pas? Yego, nakongeraho ikindi. Yego, no kubijyanye n'amagara ye mushahidi yagize ikibazo cy'uburwayi bw'amaso, noneho abantu bagerageza kohereza ubushobozi ngo bamureke ajye kwivuza. Icyo gihe yari akiri n'impanga kubera ko bwa mbere babanje kujya bamufungira mu kato bakamubuza kujya kota izuba, noneho agahura nyine ahantu hamwe biza gutuma atangira gusa nk'uhuma. Bagerageza avoka gerageza gushyiramo imbaraga ngo barebe ko bamureka ngo ajye kwivuriza Kabgayi kuko niho hari hegereye, birananirana pe ku buryo n'ubu ntabwo yigeze avurwa amaso.
ngo wenda bamuhindurire metetse cyangwa se banarebe niba hari ukundi bamuvuza atari ukuvuga ko hari ubushobozi bwabuze guta kubera ubushake buke bw'abamufite badashaka ko yajya kwivuza donc ibibazo by'ubuzima bw'ibiraduhangayikisha cyane nko kuri icyo cy'amaso ariko se umuntu yabigira ate nyine aha niho ngarukira kuri biriya twavugaga mu kanya mvuga ati ibintu ntabwo bigomba guhagarara gutya twavuze kare ko hari igitekerezo cyo gushyiraho itsinda ry'inshuti za mushayidi twari dukuye nko kureba uburyo twegera mu nyampeta ugerageza guhuza ibyo bintu bakatwongeramo twese bakaduha namakuru bafite ubu ngubu noneho tukareba icyakorwa tukareba icyakorwa tubikorere wenda muri ibyo tsinda igishuti za mushayidi yakoze kabarisa nigeze kumva hashize igihe ko ngo bigeze kumukubita bamukoreye abuse baramukubita cyane sinzi niba byari ukuri niba byari ibihuha ntabwo byari niba hari icyo mwigeze mubyumvaho ntabwo byari ukuri twarabajije avoka yaranamubonye ntabwo byari ukuri gusa yigeze kujya habaho ibihe abagororwa bakwivumbagatanya bakajya kureba bariya b'abanyapolitiki bakabafungira muri kato batekereza ko ari bo babagiriye inama ariko ibyo nabyo byagiye birangira uko iminsi yagiye ishira hari ibitaragiye byongera okay nakoze cyane Kabarisa reka dukomeze undi first dusufanyira mongi yavuze ati raditeme ko Ariane avuze genocide yakorewe abatutsi kandi nari nzi ko raditeme yemera ko ari genocide Rwanda kuko abatwa n'abahutu nabo bapfushije ariko Ariane sinzi umva bana gisubiza nasubiza icyo kibazo nakivuze muri cadre yuko mvuga genocide mushayidi yarukotse donc ni genocide yakorewe abatutsi donc ntago numvaga sinubindi cadre nari kurenga aho ngaho uretse kuvuga ko genocide ntago twari turi ntago twari turi mu kiganiro cyo kudiskita kuri genocide yayo yose twari turi bende kuvuga irondero wa mushayidi n'ubwicanyi yarokotse voilà uretse ko naraditeme yemera genocide yakorewe abatutsi da sinzi aho uyu muvandimwe ibyo yabikuye reka dukomeze yakomeje ati ese mushayidi ntabwe n'igihugu afite bw'abaswisi nibazaga ko bamufasha gushyiraho pression nuko bakunda kuba neta hari uwabazi ko afite ubwenegihugu bw'abaswisi ntabwo yagiraga kuko mu Buswisi nta nubwo yigeze haka ubuhungiro ubuhungiro yabwatse mu Bubiligi ahita bubona Jazo yabikomojeho gusa aho afatiwe twiyigeze no gushaka ko avoka nyine yagaragaza ko mushayidi yari yahunze u Rwanda ku Rwanda rudafite uburenganzira bwo kumuburanisha aba bantu bagerageza kubona attestation ye icyemezo kigaragaza ko ari impunzi iri ruko ni hano ariko byose babiteye utwatsi ntabwo babyitayeho yagiye bamufasha atari yabona ubwenegihugu kuko nta nubwo yasabaga kuko mushayidi yakomezaga kumva ko azakora politiki mushayidi ni umuntu iyo yiyemeje ikintu nka kwakundi Jazo yabitubwiye iyo yiyemeje umurimo ntajya ruhuka atari yawurangiza kuri we rero yumvaga ko ububirijya burimo by'igihe gito ariko ko atariho azaba kwa hazaba ari Rwanda kandi mu gihugu gitekanye akoze cyane Jacobo witwa Jacobo rya mukuru yavuze ati nta muryango asigaranye babishe muri genocide twumvise ko afite madamu n'abana babiri first arusufanyira mongi yakomeje ati arabwira Jacob byo ntabwo mbisoma
Java wa Mungu aravuga ati erega abanyarwanda twikundira guheza inguni no kwirebaho gusa tutitaye kukababaro kabandi umuntu rero utangiye kuzana ibitekerezo bicukumbuye aterwa imijugujugu n'impande nyinshi Java wa Mungu ati pauvre de wa mushahidi tiwa en tort d'avoir raison trop tôt, hélas. Brigitte Wasse, ravugana na mugenzi we sehene, ati mushahidi yanywaga mu tubari twose twa Bruseli, ntiyatinyaga abahezanguni n'abahutu n'abatutsi, arangwa n'ukuri ndetse n'urukundo abanyarwanda batagira. Witwa Ange Iriza ndabaramukije abo muri Zoom ndetse no muri chat amahoro y'Imana bane namwe nawe turakuramukije Ange Iriza yakomeje ati mushahidi Imana imurindire muri bari yabicanye azagere ku byo yaruhiye azabone urwanda rushya rutarimo amoko n'amacakubiri amena yakomeje ati mushahidi Imana mutabare mwambike imbaraga azabone ibyo yaruhiye Force la sofa Kabarisa ndumva ari kuvuga mushahidi nk'umuntu w'intwari nkunze ko yashakaga abantu bose ko bibukwa kuko genocide yagize ingaruka kuri bose Java wa Mungu arimo aravugana na mugenzi we hari umuntu utari kuri myo okay Ange aravuga ati agatebo bagereramo abandi nabo niko bagiye kugererwamo bari abagome Imana ibakurize izina rya Yesu okay ahandi ndabona bavuganaga witwa Kamash 75 aravuga ati FPL itumazeho abantu bafite ubumuntu mushahidi Imana imutabare yego urakoze cyane murakoze bavandimwe abo nagiye mvuga mwese ngiye kureba abo ntavuze kuko message ni nyinshi Brigitte Wasse ati niba ntamuwe nta mutima bagira bizute ubugome hari bijuse ndibaza ubugome sinzi uzabagangahura aze AGP nabo kugangahurwa koko Brigitte nabo kugangahurwa Bahati Nosta nta wari nigeze kubaririza uburyo nagemurira mushahidi abantu basuraga bacyuma harimo n'intwari babwira ko bitashoboka ntako batagize mwe shuti ze twabagezaho ubufasha gute sizi niba hari icyo nabivugaho yego Kabarisa no niba ari mu Rwanda ashobora kugeza ubutumwa kuri Maitre Antoinette Mukamusoni kuko niwe ugemurira mushahidi niba ari mu Rwanda aramutse ari hano hanze yabugeza kuri Munyampeta Jean Damascene okay Munyampeta Jean Damascene se we yamugeraho ate Munyampeta abwo ayoherereza Mukamusoni Antoinette Maitre Mukamusoni Antoinette okay tabita yego oya navuga yes akayezo yes urimo urasoma message ntacyo nari nakomeje gucekinga ndeba muri Google hari inyandiko yitwa End of Transition in Rwanda, a Necessary Political Liberalization, ni inyandiko ya International Crisis Group. Noneho kuri page 20 yayo bagenda berekanamo impamvu ni kuri bya bindi by'igihango nabonye harimo no mu makomantere ababyibazaho. Bagenda hari imitwe bagaruka kuri FDL ariko bakazana n'indi mitwe irimo uwitwa ni Alliance for National Regeneration ARENA washingiwe muri leta z'ubumwe za Amerika
na nation inundi witwa nation iyo ngiyo umwe arena ni ya hano baravuga ko arena ari yanda arena ni ya Joseph Sebarenzi noneho akaba nation urumva bagenda bayizanamo iy'abatutsi ubwo ni kubyigihango y'abatutsi bakazanamo ni y'abahutu nabari abagwigema bose bahunga bagiye muri icyo gihango hano barabivuga abitwa bakagira neza Deus kagira neza wahoze ari umusirikare muri APR nawe yagiye bagiyemo abitwa ba Joseph Ngarambe abitwa donc abo ngabo na mafigure bagiye barema imitwe yaje kuza kugenda igahurira muri icyo kintu bise igihango donc iyi ni yaje nari nkuye muri document ya International Crisis Group nka precision urakoze cyane message nyinshi cyane sinzi ko twazirangiza nziko turi kumwe n'abantu bagomba kujya bafite ikindi kiganiro bashobora kuba banagiye ahubwo ariko bavandimwe murambabarira hari uvuze je muntu aravuze ati karangwa se mushi ubundi yasubiye mu Rwanda avuga ko agiye gukora politike ariko agezeyo ntabwo yongeye kumvikana ubwo aba igoma akorana na killing machine ntabushidikanya niba yarakoranaga na killing machine atarajya naho igoma ni ukuvuga ko akazi yagakomereje aho ngaho igoma nge niko nabitekereza Maridus Bemba ndashaka kugira akantu nongeraho aho ngaho yego rwi kuri karango se mushi muri urwo rugendo rwe na mushahidi nuko amaze gusubira mu Bubiligi yakoze irindi shyaka rye yabanje kugaruka muri Afurika avuga yuko aje gushyigikira mushahidi ariko ahageze ntabwo yamushyigikiye ahubwo yakoze irindi shyaka rye nyuma yaje kubazwa n'itangazamakuru umunyamakuru kazi uzwi cyane witwa Marie France Cross amubaza nyine kuri icyo kibazo cya mushahidi undi ahita yitandukanya nawe amubwira yuko afite ibyo shyaka afite ibyo bikorwa nta hantu namwe ahuye na mushahidi nako nongeragaho ikibazo uwo muntu yarazanye yashinze irindi shyaka nawe yampaye reka mbahe ka precision nuzuza yego nabo nigeze kwabwira cyagiye tugabaganiriza ko muri 2013 ariho PDP yashatse kujya kwiyandikisha Rwanda icyo gihe rero Karangwa yari vice president wa PDP Imanzi yari atarashinga iryo shyaka rindirwi avuga noneho avuga ko nta kibazo yajyayo aragenda rero agira Rwanda tushaka ubushobozi ara anabonana na mushahidi baraganira bagerageze no gushaka abayoboke kuko mushahidi harabo yari yaragiye amenya muri gereza bakarangiza igihano bagasohoka bakajya hanze bakakomezanya ubucuti ageze i Rwanda rero bamubwiye ko kugira ngo bahandike PDP Imanzi yari uko yihakana mushahidi ko PDP yitandukanya na mushahidi kandi gahindura izina Karangwa asa nk'ubyemeye no kuko yari yagiye i Rwanda twebwe twasigaye hano tubona ko nitujya impaka ari buhita twirukana mu ishyaka agakora ibyo ashaka twamusabye rero ko yagaruka kudusobanurira uko bimeze nk'umuntu uri mu gihugu noneho akanatubwira icyo mushahidi abitekerezaho noneho tugafata umwanzuro aje rero twakoze inama idasanzwe twanasohoye amatangazo turamwirukana tuvuga ko atazongera guhagararira PDP ko PDP izagena undi uzayihagararira ariko mu nama yabayemo nyine uburakari kuko twamubwiye ko niba badashobora kwandika PDP ya mushahidi misiyo ye twamuhaye ubirangiye agarutse agume hano ibyo kwandikisha kubiruke we rero byamwanze mu nda aragenda ahindura izina ry'ishyaka twe twari dufite PDP Imanzi ahari P ahashyira A
a créé ishyaka UPADP Alliance Démocratique du Peuple arangira terura tekte zose za PDP akajya hinduraho izo nyuguti no icyo mbivugiye nuko twese twibajije mu byukuru wo yakoreraga ariko byaratubabaje ko twabonye ko twibeshye ku muntu Oya kore any killing machine birashoboka kuri kubyo birashoboka cyangwa ntibishoboka ariko Pacific uwavuga yuko mushahidi yaguye mu mutego yagushijwe mu mutego yaba yibeshye wahamya yuko gahunda iriya gahunda yose yaba yarateguye kugira ngo agwe mu mutego yaba yibeshye mushahidi nigeze kubabwira ko politiki ya mushahidi yari yo guhuza abantu rimwe na rimwe rero bo ushobora kuba naif nyinuki ukizibwira ko abantu bose babona ikibazo nk'uko kibona mushahidi yaje nani ko ateye ntabwo azi ayo ma izo ndime bibiri cyane abantu nka bari ni yaguyemo abantu bakamukoresha bafite ibyo bagamije barangiza bakamujugunya birashoboka rwose ntabwo mbishidikanya ariko mushahidi icyahagarareho n'icyo ngicyo cyo guhuza abanyarwanda kandi yumva yagifira icyo kintu nashatse kukivuga urakoze kabari muri ubwo muri iyo generosite ya mushahidi ame mutayire nayifu nange icyo kintu menye twarigeze no kukiganiraho mubwira ni wowe uri naif ntabuguzi societe turimo ko ya donc kuba yagwa mu mutego basho abantu nyine bari bamuzi bashobora kumugwisha mu mutego très facilement kuko niko wa mugani ko mu ubivuze niko yarateye ni umuntu très un garçon très intelligent mais trop bon, trop étant toujours mauvais, et voilà. Il y a des points négatifs, au courrier Koko, Nago, Yaraziko, ici à mes amis. Voilà. Comment y a-t-il? Je vais vous dire, killing machine witwa Marie Douce Bemba yavuze ati mbega gahinda Jean Monu ati Gerard Adolphe Shimimana yari Brad Roy wa nkuru nziza killing machine yamurashe igihe yatezaga akavuye Burundi Java wa Mungu yetona General Adolphe Shimimana we icyo gihe niwe wayoboraga iperereza ry'i Burundi yakuriye hariya kumuhima wewe yize yabaye yari impunzi uzi ko hari impunzi z'abarundi mu Rwanda yabaye yize kuri Sainte Famille ubundi yiga muri Ecole za Iroise Gikondo yakuriye mu Rwanda rwose sinzi niba atari nawe yavukiye L'ange gardien ravuga ati mutubarize impamvu yagendanaga sport ndibaza yashatse kuba passport y'abarundi kandi yari umunyarwanda udafitanye ikibazo na RPF mbere yo guhunga akaba yarahunze kuki se niba nta kibazo yari afitanye na RPF ngo kuki yakoresheje pasiporo y'abarundi ba reka dukomeze ndibaza ko ibi byose byari byavuzweho ba reka message ndabona ni nyinshi cyane benshi baribaza iby'inkotanyi ukuntu ari abagome ibingibi ni ibintu tumaze kubona ko birarenze si ubugome ni ntabwo tuzi icyo twabyita
Sinzi niba mukurikiye message mwese akaba hariyo mubona tutarengaho ariko ni nyinshi ntabwo twashobora kuzisoma zose ariko reka mbashimire aba bavandimwe Maridus Bemba yavuze ati ati Karasira uzaramba ntiyababwiye iyo inkotanyi zigufite zikwica uko zishatse undi nawe ivoko rukumbura aravuga ati mushayidi nawe ni intwari y'amahoro yahuye nabicanyi batagira impuhwe yahuye nabicanyi batagira impuhwe ntabwo twashobora gusoma izi message zose nziko mubo turi kumwe mufite izindi gahunda mbere ko twinjira ku musozo reka buri wese ushaka ntabwo ari ibya buri wese twatinze mu kiganiro ariko byari ngombwa mbashimire cyane iki gitekerezo mwatanze byari biri mu kibazo cyanjye cya nyuma nibaza nti twakora iki mwabivuzeho reka twekwirwa tubisubiraho nibaza nti nashatse no kubabaza nti kuki abandi bahabwa imbabazi ariko mushahidi n'ubu akaba nta mbabazi zimugeraho akaba agiye ku reka twizere ko atazagwa muri iriya nyagwa ya prison imana izakora ibitangaza kandi bizakunda nkuko Rusesabagina tutatekerezaga ko yayivamo nawe na mushahidi bizakunda reka mbahere umwanya umunota umwe buri wese ufite icyo yongeraho mbere ko turangiza ntabwo ari buri wese ubishaka ufite icyo yakongeraho acyongereho hanyuma dusezere turangize ikiganiro ubwo mbasezeraniye ko tuzabivuganaho uko muri hano tukongeraho n'abandi ba munyameta na harundiri wivuze Jean-Claude Kabagema nabo tubashyiremo n'abandi bazabishaka twishyire hamwe turebe icyo twakora kugira ngo nkuko akayezi yabisabye ubuvugizi bw'umuvandimwe bugere kure gashoboka ubwo rero ijambo ni ryanyu tubicana kugira icyo yakongera mbere ko dusezera afite ikibazo cya nyuma wenda hari umuntu uri hano wabasha kudusubiza kubera hari spekulasiyo nyinshi zo kuvuga ndabaza nimba nta gisubizo gihari nabyo it's okay ni ukubera iki mushahidi adahabwa imbabazi nk'abandi mutekereza ko ari ukubera iyihe mpamvu nicyo kibazo cyanjye ubwo naho ba bacamanza dufite hano bakwiriye kugira icyo babitubwira njye ku bwanjye mbona mushahidi arazira simbizi nta makuru mbifiteho ahagije ariko bivugwa yuko igihe Rudasingwa yaragiye kuba ambassadeur muziko Rudasingwa ariwe wabaye secretary general wa FPR intambara ikirangira cyangwa ishobora kuba yanafashe n'ubutegetsi ariwe secretary general mushahidi ashobora kuba yari interim simbizi niba mwabivuze cyangwa niba ari amakuru atariyo ariko muri urwo rwego nk'inkotanyi nkuru bikiyongeraho icya kabiri kuba yaragaragaje ubushobozi budasanzwe bwo kuba ashobora guhuza abanyarwanda ibyo ngibyo mbona yuko kuri jyewe kuri jye shobora kuba ibyo ashobora kuzira mu buryo bukomeye budasanzwe cyewe nicyo kintu mbona na ubundi nta yindi justification ihari kuri jyewe cyane cyane kuba ari umuntu wagerageje kumva abanyarwanda b'impande zombi kandi akabibonamo kandi cyakaba ari sakirirego kuri politiki ya FPR n'icyo ubwacyo ashobora kukizira ikindi kandi no kumutinya
waramutse asohotse ntago activisme ye yaba yiretse mu bibazo arimo muri gereza arakomeye arikomeje nubwo nyine ubuzima bumugoye bwa ubwo umubiri n'imibereho ariko arikomeje urumva rero aramutse asohotse byaba ari ikindi kibazo gikomeye simbizi ubwo ni spekulasiyo nk'uko Ariane yari abivutse ariko ndumva nabibona gutyo nanjye nuko mbitekereza ntabwo mushahide arazira nk'ibyo Kizito yazise arazira nk'ibyo Karasira azira ntabwo azira umwuga we arazira uko ateye umuntu muri iki gihe uhuza abantu ushobora kubiteme hagati y'abahutu n'abatutsi ntabwo FPR imutorera iyo ari umuhutu birayorohera kuko baba bashobora kumuremera ibyaha by'ingengabitekerezo n'ibindi bikaba byamucurya cyangwa byamwicira reputation ari umututsi wavuye hanze bagira ubundi ukundi babikora kenshi abo batutsi bavuye hanze bari muri opposition n'abantu bari bakomeye mu butegetsi bakabagerekaho ibyaha by'ubujura ibyaha by'ubwicanyi ariko umuntu nka mushahidi nta cyaha ushobora kumushyiraho ntabwo ushobora kumurega ingengabitekerezo ya jenoside ngo ifate ntabwo ushobora kumurega jenoside ubwayo ntabwo ushobora kumurega ubujura atarigezaho mu butegetsi nyabutegetsi ahasigaye afite ubushobozi bwo guhuza abantu iyo afite ubwo bushake niyo mpamvu mugereranya na Kizito kandi ubutegetsi dufite bushingiye ku gutandukanya abantu nibaza ko ariyo mpamvu ikindi ni uko mushahidi contrairement ya Rusesabagina we adafite de puissance occidentale ibihugu bikomeye bimuri inyuma bimuvugira abantu afite ni twebwe twenyine kandi bimaze kugaragara ko buriya butegetsi bwumva langage ya puresha umugani wa perezida wabo ayindi voilà akandi nakongeraho yego ndabumva ijambo kandi nakongeraho mushahidi ni umuntu uretse nyine ni umuntu wakunze kwandika asohora inyandiko zikomeye kuri Kagame Kagame ubwe amutunga urutoki hari nk'igitabo yandikanye n'umunyamakuru w'umukamerune witwa Charles Leonana ndibwira ko cyasohotse muri 2003 niba nibuka neza igitabo cyashyize cyambitse ubusa Kagame cyerekana ubwuntu ibibazo byose u Rwanda rwikoreye ari Kagame wabiteye iriya tanta ya Habyarimana berekana rwose bari ni igitabo bari bamaze igihe kinini batangiye kucyandika mushahidi akiri mu Rwanda ageze hano nahoze mbabwira ko yabyukaga ijoro akagaruka ijoro akenshi yabaga yagiye gutegura icyo gitabo na Onana rero ubundi tukiri no mu Rwanda baratubwiraga ngo ushobora gukitika ro sistemu ya FPR washaka ukayambika ubusa ariko ntushyiremo izina Kagame iyo nduza bari barayiduhatse ko bamwe twayirenzeho ikaramu ikagira iki ikagendera na Kagame ni nacyo gituma batwirukanye mushahidi we ariko ateye hari inyandiko nyinshi yagiye asohora avuga Kagame ko ibibazo u Rwanda rufite hari na memorandum bigeze kwandika afatanije na General Habyarimana uriye wari ministre de la defense inyandiko nayo yavugaga ko ibibazo bya Congo
Kagame byose ari we ugira ubwikanyi bwa Kongo iri yatanta babyohereza muri Conseil de sécurité donc icyo igewe ibingibi akayezu yavugaga yerekana ukuntu amategeko si ibyo ibyo byaha nyine mwana bivuze neza ko bagiye kwifashisha ibitabo baba ubuhanga bw'amategeko babuze icyo bamurega ariko icyo gyewe nkeka igituma tababarirwa ni ibyo ngibyo ko yakoze ibidakorwa yatinyutse kuvuga izina Kagame ariko mwabamwibutse muri presentation mwakoze mwabamwibutse no kwibutsa abantu ko Mushayidi yabaye nomine kuri Prix Sakharov nuza bo ntago yari Mushayidi wenyine Prix Sakharov ni igihembo gitangwa na Union Européenne hari abanyarwanda icyo gihe Mushayidi yabaye nomine na Victoire Ingabire na Maître Ntaganda babaye nomine kuri Prix Sakharov ariko icyo gihe muri Parlement Européen hari muri ya mushuti wa Kagame witwa Louis Michel niwe wabizambije niwe wagiye akoresha network ze zose muri Union Europe muri Parlement Europe niki ibintu byose donc barabizinzika ariko bari babaye nomine kuri Prix Sakharov donc uko ari batatu we Mushayidi Ingabire Victoire na wow igitangaza ah harundi wifuza kugira icyo avuga kuko turimo turagana ku musozo hanese ni muzika munya hari nazisoma ni nkeya ni witwa Chavon wa Mungu aradushimira cyane ati natwe turagushimiye madame Tabitha Gwiza n'ikipe yose mukorana gutekereza kuri Deo Mushayidi birakwiye kandi biratunganye ukunda kugira topics nziza rwose urakoze cyane Java wa Mungu turakomeza ati uwitwa First dusufanyira Monge ati Rui uvuze neza cyane FPR umuntu wese ushaka kunga abahutu n'abatutsi n'umwanzi w'igihugu kuri bo. Brigitte Wase ati muri Zoom nibuke ko Mushayidi ari n'inshuti yihariye ya Onana. Maridus Bemba avuga ati ubu ngubu rero barabishakisha bakabibona none bayidamange ntibyabonetse ibiki buriya ntabwo nzi ibyo Maridus Bemba avuga ibyaha Maridus Bemba yego nibyaha ndibaza yes Brigitte Wase aravuga ati voilà Jason urabivuze kandi na Charles Onana yabivuzeho kenshi or muziko Onana Kigali itamuhumeka na gato. Maridus Bemba ati Mushayidi yazize ko nta bihugu by'ibihangange bimuzi ngo bimurwanirire. Mhm. Voilà. Bavandimwe rero tuganye ku musozo w'ikiganiro nizere ko ntawe niganye ijambo ntabwo nabona uko mbashimira ibi nibyo byitwa ubumuntu iki kiganiro nkunda gukora ni cy'ubumuntu mu bantu dutabariza abantu icyo dushoboye ni ugutabaza dufite ubushobozi bwacu bufi buri limited ariko ibyo dushoboye turabikora tutabariza abantu nk'uku nguku ubu ikiza kibivuyemo tugiye guhura ababishoboye bazahura bashyira ibitekerezo hamwe turebe
uburyo twatabariza uyu muvandimwe birenze ariko ntabwo nabura gushimira Kabalisa wasigaye wowe na bagenzi bawe Munyampeta n'abandi muri kumwe mukaba mwarakomeje kwita ku muvandimwe wanyu ariwe wacu mwakoranaga mwari mu ishyaka rimwe ntimumutererane mugakomeza kumuba hafi mugakomeza kumwoherereza utwo dufaranga uko ari twangana kose amugeraho yese amugezeho yose ariko mwakomeje kumuba hafi na kintu kibabaza nk'iyo umuntu aba yumva ari wenyine muri kariya gahinda muri biriya bibazo ariko iyo yumvise ko hari abavandimwe bamutekereza uriya bimwongerera morale bimugarurira ka morale reka icyo kintu tukibashimire cyane kandi ni mubikomeze n'abandi bose hari umuvandimwe nigeze kubona usaba ati inkunga ubufasha nakwifuza gutanga ati narabigerageje ntibyakunda atari ku ngubu nimbishaka nabigenza gute nizere ko yumvise uburyo uko yabigenza rero bavandimwe turi kumwe ntabwo nabona ukuntu mbashimira mwese uko muri hano mwakoze cyane abacamanza bacu ni mwebwe muzazura ubucamanza buriya butareba mu Rwanda mu bugira ubutabera ruwi rugambage nawe aka Yesu mumenye ko ubu ni mwebwe tujye guhanga amaso mu kugira ngo muzazamure muduhe ubutabera buzima muri kirya gihugu cyacu nabandi muzafatanye ariko mwebwe tubatezeho byinshi muri uru Rwanda ruzaza kuko Kagame ntabwo azahura bya bifufumanga bizavaho bigende abantu bazima bashakira u Rwanda mahoro bashakira abanyarwanda mahoro bashakira igihugu cyacu byiza amaherezo bizaza abanyarwanda baravuga ngo agatinze kazaza namenyo ya ruguru bizatinda sinzi igihe ariko bizaza Kagame ntabwo azahura hari nakari agatsiko kose kabagome za killing machine zitumaze kwabantu abaticwa barabonera mu maprizo nkuko kwa mushahidi twavuze kwabayidamange kwabakarasi nabandi nkabo bacyuma Hasani nabandi nkabo abitwa barashidi nabandi bizagira iherezo rirahari kuko dufite abantu nkamwe mwica ngaha muzagenda rwose mukazamura mukarangiza biriya bibazo dufite abanyarwanda bafite reka mbashimire abo ku buhanga bw'ibyuma badufasha abo ku buhanga bw'ibyuma mwibuke ubusabe bwa Ariane ko mwazadukatira kariya gaparti kaba bavandimwe abacamanza bacu muzagakorera ikiganiro cyako konyine abanyarwanda ba kuko hari abantu bashobora gutangira ikiganiro ntibakirangize koko ntibagere kuri iyi message zikomeye z'aba bavandimwe abantu bose bakeneye kumva bumva karengane abanyarwanda bakorewe ari nako kari gukorerwa uyu muvandimwe mushagi twavuze reka rero dusezere mwebwe mwadukurikiye mwatanze ibitekerezo nubwo tutashoboye gusoma message zanyu zose ariko mumenye turi kumwe mwakoze cyane ibitekerezo byiza byubaka turabakunda cyane ubwo rero ahasigaye ariko ntararangiza harakantu kamwe akayezu banza hari icyo ushaka nawe kongeraho simbizi harakantu kamwe nshaka kuvuga ndagira ngo mbwire umuryango wa Rusesa bagina mbabwire ko twishimiye cyane ko Rusesa bagina yashoboye kuva muri kuriya kuzimu bari baramugejejemo muryango rero wa Rusesa bagina twifatanyije namwe mu byishimo n'ibyishimo ku muryango n'ibyishimo ku muryango mugari w'abanyarwanda abaharanira impinduka z'abanyarwanda nkatwe turagira ngo rero tubabwire yuko ibyishimo tubifatanyije
Kayezu sinzi niba ari cyo ushaka kongeraho mbere ko nsezera kuko turaseseye. Uri kuri mute. Oya, nta ndumva nta kindi ni ukubashimira mwese twagiranye ikiganiro ngo nahuta. Nahutaha, murakoze cyane. Wasagani tujira, wona rwaga nzige, warurere inzigo, tuwaburi inzuzi. Arachwe umu singa turumirwa, harafuye ukamu, habimburi rimfura. Baniyo ngutekereje, umuskura meneka. Come on, you. But you're protecting it, yeah.